Nirehoneza abakunzi ba radio televiziyo isi nijuru turabashubuje turabakunda uyu ni wa mwanya duhuriramo tukaganira ku biganiro by'ubuzima bwa buri munsi ibiganiro ikiganiro cy'uyu munsi kiribanda ku kiganiro gisa n'icyahise turareba ibigo ibibazo biba mu ngo z'abanyarwanda cyangwa se n'abandi bantu ibibazo amakuple cyangwa se abantu bashakanye bagenda bahura nabyo ubwashize ababyibuka neza twarebeye hamwe ibibazo bituruka ku badamu cyangwa ku bategarugori abagabo bamwe bagiraga bati abagore bamwe bakunda amafaranga cyangwa se bakunda imitungo akaba ibyo bashyira imbere kuruta gukunda abo bashakanye ibyo twabiganiye ubwashize uyu munsi rero turagarutse muri mu kiganiro cyo kureba ku ruhande rw'abagabo tukareba abagabo nabo abadamu bamwe baragira bati abagabo bamwe bati ingo zabo kwa ko bagiye kwishakira abakobwa bakiri bato cyangwa se kwa ko bigira mu nzoga nicyo kiganiro cy'uyu munsi ni kiganiro deba ni kiganiro mpaka nk'uko mubimenyereye dufite abatumirwa bacu kandi namwe aho mudukurikiye muri chati turabaha ijambo mu batumirwa bacu ndagira ngo mbareke babasuhuze duhereye kuri Honorable Brigitte, mwasubiza abadukurikiye. Murakoze Madame Janvier, ndabasuhuje, nsuhuje abo turi kumwe mu kiganiro, suhuje abakurikiye ikiganiro bose n'abazagikurikira mu gihe kizaza. Muri ibi bibazo byacu byo kujya impaka ku mibereho y'imiryango muri iki gihe, twizera ko ibitekerezo mutanga ari bitwubaka aho kugira ngo bidusenye. Murakoze. Murakoze Madame Brigitte turabakiriye reka tujye kuri Madame Marie Aimée mwasuhuza abadukurikiye ijambo ni iryanyu ndabasuhuje ni amahoro se kuri mwese natwe ni amahoro nibyo koko igihugu gihera ni igiteranyo cy'imiryango ni ukuvuga ngo rero niba mu miryango harimo ibibazo bivuze ko no mu gihugu muri rusange harimo ibibazo niyo mpamvu rero tugiye kubiganiraho nkaba nishimiye guparticipa muri iyi deba muri iki kiganiro mpaka kandi ndizera ko kiraba cyiza murakoze cyane Madame Marie Aimée tubahaye ikaze reka tujye kwa Madame Mwemayire awe asuhuza abadukurikiye Madame Mwemayire ijambo ni iryanyu murakoze Madame Janvier ndagushuhuje nshuhuje n'abo tugiye guhurira muri iki kiganiro harimo abo duhuye bwa mbere mu kiganiro Marie Aimée n'ubwa kabiri na Bonere nshuhuje n'abakunzi ba Isi n'Ijuru mbararikira kuza gufatanya natwe iki kiganiro nk'uko basanzwe ari inshuti zacu z'akadasohoka murakoze Murakoze ikaze Madame Mwemayire reka dusuhuze na Monsieur Bonheur tumuhaye ikaze reka tumuha akanya asuhuze abadukurikiye Monsieur Bonheur ijambo ni iryanyu Murakoze Madame Marie Aimée turabashimiye kuba mwadutumiye mu kino kiganiro dushimiye kandi abari budukurikire ndetse n'abo tugiye gufatanya kino kiganiro twizera ko bigirira akamaro buri wese murakoze Murakoze cyane rero bakunzi ba Isi n'Ijuru ndamanza kwisegura mbasaba imbabazi twakereweho gatoya kubera ikibazo tekinike kandi twizeye ko mwagize kwihangana ubwo rero nabatindiye reka duhite tujya muri iki kiganiro mpaka iki kiganiro duteganya ko gishobora kumara isaha ubu rero muri iki kiganiro hari ibibazo byatugezeho abakunzi ba Isi n'Ijuru batubwira bati mu biganiro by'ubuzima bwa buri munsi nk'uko Madame Marie Aimée yabivuze igihugu cyacu kigizwe n'imiryango mitoya twese yose twiteranyije rero kuri ikibazo cy'uyu munsi nagira ngo manze wenda mpere kuri Marie Aimée Madame Marie Aimée atubwire uko yumva ibibazo by'imiryango by'amakuple cyangwa se by'abashakanye cyane cyane ibibazo bikururwa n'uruhare rw'abagabo abadamu bamwe baragira bati abagabo bakunda guta ingo zabo bagata abana kubera yuko babishakira abakobwa b'inkumi cyangwa se kwa ko bibera mu nzoga niko mubibona mwatubwira icyo mubyumvaho ijambo ni iryanyu Madame Marie Aimée murakoze iki kintu nicyo kubera ko abagabo bakunda udushya ni ukuvuga ngo umugabo murabana mwamara kubana agahora afite amaso agashaka kuhora
usa nk'uko wasaga mubana kandi ntabwo bishoboka ntabwo igihe cyose nzahora nashyizeho ruje areve ntabwo igihe cyose nzahora nimakiye ngomba no kujya guteka iyo abana bagezemo noneho uko umuryango waguka niko umwanya wo kwiyitaho bwite nk'umugore kugira ngo ahora asa nka cya kizuba mwahuriye ahantu runaka ujya kumubona bwa mbere ugahita uva mu byawe bishoboka rero icyo gihe nyine ugaba atangira kujya kureba hanze ndumva n'icyo nabamvuzeho murakoze n'abandi bakomeza murakoze murakoze madame Marie Aimée muragira muti abagabo nibyo bakunda ko umugore uri gushashagirana bakunda ko umugore ahora ari kwaka ariko mu by'ukuri umumaze kurushinga kubakana ntabwo ibyo biba bigishoboka ntabwo umugore ahora ari gushashagirana ari kwaka kuko ahura n'izindi nshingano zo mu rugo zituma uko guhora ashashagirana yaka bigabanuka kandi bitewe n'inshingano z'urugo reka twumve Monsieur Bonheur icyo abitekerezaho niba nawe ariko bibona Monsieur Bonheur ijambo ni ryanyu ya murakoze Janvier nge ntabwo nemeranya na Marie Aimée ngo kuba ku muntu ngo umugore umuzana ari gushashagirana ngo hanyuma ngo nyuma ngo bigahinduka ukamwanga ibyo ntabwo ari byo ibyo ntabwo ari byo kubera ko subundi amazi aba yarabuze ntabwo ari byo kuko niba ari imikurire y'abantu uko umuntu agenda ahinduka ari umugabo arahinduka n'umudamu arahinduka ibyo rero numva bitaba impamvu yo kuvuga ngo wata umugore wawe kubera ko ngo yahindutse cyukoze ntabwo mbize mu kinyarwanda bajya bavuga ngo icyangwa umuntu kimuturukaho nyine byaterwa n'ukuntu umudamu we akwitwara mu bihe mu mibanire ye ariko bitavuye kuri we nge nta mpamvu mbona ko kubera ko umudamu yatetse yagiye mu gikoni umugabo we yamwanga rwose ibyo ntabwo tubyemeranya uri kuri byuti wi murakoze Monsieur Bonheur donc mwe muravuga muti ntago umugore umugabo atu umugore kwa ko umugore atawe n'umwanya wo kwitaho nyamara hari ingero nyinshi hari aho bigaragara reka mpe madame Wemayire umwanya nawe atubwire uko abyumva madame Wemayire ijambo ni ryanyu murakoze madame Janvier Bonheur arigiza nkana ibyo tuvuga nawe arabyumva kandi arabizi abagabo ngo bagira abagabo en general bashaka ko uhora usa nk'uko wasaga ukiri agakobwa utubere tugihagaze mbese agataye ntabwo bashaka ko mbese atungurwa no kukubona ubyutse mbese ibintu byose byahindutse atari bya bindi bigaragara hanze utakiri mbega mbese yumva warya musa kwakunda ukabyuka usa kwakunda ibyo rero iyo bidakunze ajya gushaka abasa kwakunda ahura nabo atazi mu gitondo cyabo uko baba basa atazi hahantu hawe bwa buzima bwo mu rugo hamwe utari wajya kuri wa murongo wo kuba nk'uko wifuza ko abantu bakubona mu muhanda ubusa ibyo rero nimba atungurwa hari no kubona indi imaji itandukanye na ya indi yabonye kubona cyangwa ajya kubonana mu muhanda ngira ngo hari bahita baba debute akirebera hirya agahita ajya gushaka utwana dutoya tugisa neza rero n'inzoga zikabimufashamo twabyise urubetezi narwo rukabimufashamo ubundi uwo mugore agasigara ari nyina w'abana nta bindi ingero zo zirahari nyinshi Bonheur niba ashaka ko nzimuha reka munyuriremo muri make hari ukuntu abantu bashakana bakira bakeneye ndabibera nko mu giturage bagacuruza za nzagwa zabo kera tukigira ubuzima bakajyana ibintu bakoreye bahinze ku isoko amafaranga akagera aho akaboneka akabutike ko mu cyaro mugabo akakimurira kuri centre ikomeye kurushaho byamara gukomera agaterura akakajyana i Kigali yagera i Kigali agahita ashaka umwana wize usa n'amafaranga umugore akaguma akaguma iwabo ku ivuko hakaza umugore mwiza nyine ujyanye n'icyo gihe ujyanye n'amafaranga ngo zino kuyabara umugore wo mu rugo uriya ariko utarakomeza unabivuge niba uwo afashe ageze i Kigali barakomezanya cyangwa nawe gera nyuma akamureka
aramugumana ariko poligami ntiyemewe niba mugumanye ashaka no kumugumana nawe agakomeza akajya no kureba hakurya ibyo ntago kuba mugumanye bimuzirikaho urumva rero ijisho ryayo ry'abagabo rikomeza kurora hanze ntirijya rituza ngo ryicare mu rugo kandi bakunda n'udushya ntabwo nimba yararongoye umukobwa w'imyaka 25 mu minota ingahe akaba arabyibushye igituza kigeze iriya ahita avuga ati reka ariko sinaga aribyo nari niteze hagasohoka ajya kwishakira abakegeranye batare rwose biriho mujye mubyemera reka murakoze madamu Wemayire aragira ati ni ibintu bibaho ni ibintu duhura nabyo ni ibintu byo mu buzima ndetse n'ingero zifatika zirahari nubwo mesi bonera atari ko abibona ariko reka tujye kwa madamu Brigitte mwebwe mubibona mute mwumva mu by'ukuri koko abagabo bata ingo zabo bagashaka kugira ngo bajye gushaka abakobwa bakiri batoya cyangwa se bakibera mu nzoga madamu Brigitte umwanya ni uwanyu Murakoze madamu Janvier ndagira ngo kuri iyi nsanganyamatsiko mwaduhaye yo kumenya niba abagabo bati ngo bajya kwishakira abakobwa bakiri bato cyangwa se bagati ngo bakurikiye inzoga hano mwabuze urwagwa inzoga za kanyanga ntabwo nzi niba ari kanyanga gusa cyangwa niba ari inzoga muri rusange ndagira ngo mujye ko mu by'ukuri nta muntu ushobora gusenya kubera ko yagiye gushaka umukobwa ukiri mutwari yahirya kubera ko inzoga arizo zamujyanye icyo ndeba kugira ngo umuntu asenye urugo rwe ni ibintu biba bikomeye cyane ntago bari abakobwa aribo baba ifatizo ryo kugira ngo ingo zisenyuke madamu Mwemayire yaraduhaye urugero rw'abagabo bashaka abakobwa bakiri bato bakabashaka wenda bananutse nyuma bakazabyibuha akumva ko umugore amaze kubyibuha atazongera kuba agaragaye neza njye ndumva atari byo yaduhaye n'urundi rugero rugaragaza ko umugabo amaze gukira akagira amafaranga akafata butike akayivana muri komine akayijyana i Kigali amaze kugira mu mutungo uhagije ko agenda akabana n'abakiri bato iyo hirya njye mbona ibyo byose biterwa n'uko umugore abyifatamo Bonheur yavuze ko guhinduka k'umugore n'umugabo buryo mushakanye muri abasore n'inkumi uko ugenda ukura n'umugabo agenda akura hari ibyo bigenda bihinduka muri mwembi rero iyo abantu baganira bagahuza mu mibereho yabo ntabwo umugabo ashobora guturwa ngo nuko yabonye akakobwa hirya no hariya bitabuza ko abagabo bakunda kugira irari iryo jisho ryabo rigahora hanze ariko kugira ngo ijisho rizagere hanze rigereyo rihereyo biterwa n'umugore w'isezerano njyewe niwe nimbona ari bubitera ntabwo ijisho riherayo umugabo aragenda akongera akagaruka mu rugo ntagasenya urugo kubera utwo twana n'abo bana b'abakobwa bumva bararikirwa n'abagabo bafite amafaranga cyangwa bafite abagore bakuzeho gato baba babashukana iby'igihe gitoya ntabwo ari ibintu hagari ibintu bimara igishya njye ndumva aricyo naba mbivuzeho muri aka kanya murakoze ariko mbere y'uko wenda mugenzi wanjye Janvier ufata ijambo ryawe ndagira ngo nuzuze Brigitte mvuga nti buriya akenshi mukunda gutera abagabo amabuye ariko buriya cyangwa se kubatunga intoki iyo utunze umuntu urutoki rumwe hari izindi ziba zikureba iyo rero abantu bavuze bati ese mu by'ukuri abagabo ngo bareba ngo twana dutoya ngo bo ariko ikintu twagombye kwiga twagombye kureba ni ese niba binabaho biterwa n'iki niba wowe umugabo yaragushatse akaba aragukundiye ko wiyitaho ushyiraho utwo tu makeup ukambara neza ugakaraba ugacya hanyuma wagera mu rugo ukaba ukakundi bavanga ni mu bisi umubyeyi yatambuke none se wowe urashaka iki impamvu ishobora kuguturukaho ariko ntabwo ushobora kugira ngo ibyo ngibyo wabigira rusange ngo uvuge ngo ubuzanye umugore ngo mumaranye iminsi ngo yabyaye ngo uramureke ibyo ntabwo bishoboka ariko nawe ugomba kumenya ese ubundi umugabo agukunda yagukundiye iki ashobora kuba yaragushimye ukubera ukuntu wifata uko witwara niba rero uje ugahinduka uburya ni ibyo biri muri natire y'umuntu kubera icyo abantu baba inshuti ejo bagatandukana nuko hari aho baba tuzuzanya nuko hari aho batumvikanye
ariko ntabwo wabigira muri rusange ngo uvuge ngo ngo abagabo ngo baragenda ngo kubera ko umaranye n'umugore iminsi oya ibyo ntabwo ari byo rwose Murakoze Monsieur Bonheur nari nakomeza reka manze nsuhuze umutubirwa mushya uje kano kanya Monsieur Gaston turabakiriye tubahaye ikaze mwafite akanya mugasuhuza abadukurikiye mbere yuko dukomeza Murakoze Jean Pierre nagira ngo mbashimire kuba munyakiriye muri iki kiganiro cyanyu gikomeye nuko muri kugifata arareje ariko ni ikiganiro gikomeye ubwo nagiraga ngo bashimire kuri ikiganiro mwateguye ariko ubwo nanjye ni mu mpakanya wenda ndaza kuvuga icyo mbitekerezaho ntabwo ari ibintu byoroshye ndakeka ko ari sije ndende umuntu atavugira hano mu isaha imwe cyangwa biri ngo birangire ubwo ni mu mpakanya nanjye ndavuga icyo mbitekerezaho murakoze Murakoze umwanya murawufite mushobora gukomeza rwose mukatubwira icyo mubitekerezaho wenda mushobora kuba mwadukurikiye tugitangira nibyo nisije ndende ariko turi hano kugira ngo wenda twumvane buri wese yumve ibitekerezo bye bya buri muntu turebe ibyo twumva kimwe n'ibyo tutumva kimwe ariko nk'uko mwakurikiye sije wenda namwe mwafite akanya mukagira icyo mubitubwiraho murakoze ubwo noneho kankomeze nagira ngo nshimire Brigitte ibitekerezo watanze mwe mayire ntago nakurikiye igice cyose yavuze Bonheur we nkurikiye nakurikiye nawe ibyo avuze ariko ngiye ukuntu mbibona ntekereza ko ntabwo ibyo iki kibazo cyo kuvanga abantu imiryango yabo cyangwa abafasha babo cyane cyane abantu b'abagabo bakajya gushaka ngo abakobwa bakiri bato ntabwo ntekereza ko ari ibintu by'umwihariko w'abanyarwanda gusa ahubwo mbona ko amasosiyete yose imiryango myinshi cyangwa mu bihugu byinshi bitandukanye bihura n'iki kibazo ariko njye ntekereza ko binaterwa ahanini n'uburere umuntu aba yaragize ahantu aba yarakuriye n'ibintu aba yarabayemo uretse ko bitagombye kuba urwitwazo kuko burya hari abantu hari ikibazo cy'abantu bashaka ingo ndavuga mu bantu b'abanyarwanda umuntu mumbabari ndavuga nk'uko abantu wenda b'abakobwa agashaka urugo kubera avuga ati ngeze kuri iyi myaka ngomba gushaka umugabo icyo gihe rero ugasanga wagira ngo hari pression hari donc hari nk'abantu bamuri kumusunika ngo ugenda ngo ushake umugabo ku buryo uwo uriwe wahuyeho nawe wa mbere afata atarebye ashobora kugwa ku muntu mwiza bakabana neza ariko akagwa no ku muntu udashimishwe no gushinga urugo ku buryo ibibazo nk'ibyo ashobora guhura nabyo ashobora no kugira ikibazo cyo kuvuga ati ngiye gushaka agashaka umugabo ariko akavuga ati wenda hari ingeso nayo nifite ariko yananiye kuyicikaho birananira birakomeza ibyo nabyo nagira ngo ngusabe kwemeza ko ari byo koko batabagore cyangwa bati ngo kubera iyo mpamvu cyangwa se uhakane ko atari byo naho donc tubwire nimba wemeza ko ari byo koko batabaga bati ngo cyangwa se ko atari byo donc turi hagati aho habiri gusa urakoze okay aho ngaho rero nta developye ntabwo ngira ngo ko atari byo niba ari byo donc ubwo navuga ko atari byo sinzi niba nakwisubiza ariko wenda uraduha impamvu zituma wemeza zigutera kwemeza ko atari byo okay ibyo rero nibyo nari ndi kubabwira ko impamvu atari byo nuko umuntu ashobora kuba yifite ingeso ye niyo yahura n'uwo mujene ukiri muto agakomeza akajya no gushaka n'undi bangana w'umujene donc ukiri muto ugeranije n'uwo bari barashakanye vidama kubera nyine ya ngeso aba yifitiye n'imitima y'abantu iratandukanye hari abantu bona bashinga ingo ari sere kuvuga ati ngiye kuba ku rugo rwanjye rukomere akareba umuntu babana kuvuga rero ngo umuntu wenda ashobora kubera gukundiye kubera ko ukaraba neza noneho nyuma wamara kugira wenda kugira abana ntugire igihe cyo kwiyitaho nge ntekereza ko umuntu ashaka gushinga urugo ntabwo areba niba vidamo wenda fizike nayo uko umuntu yareba ari aparanse iragira ntabwo ziko ntavuga mu kinyarwanda ariko njye ntekereza ko imico y'umuntu ari cyo cyangombwa guhura rero n'agakobwa kakiri gato tukavuga ngo ngiye guta umugore wanjye nyimfate kari agakobwa kakiri gato ntekereza ko uwo muntu aba afite izindi ngeso ze zitari nziza zo kugira ngo ate urugo rwe
ntabwo umuntu yambwira ko umuntu ngo yanyweye kanyanga nuko ngo ata umugore we ajya arasenya. Sintekereza ko kanyanga yagusenyera udafite, ushobora kuba ufite abantu mugendana bafite imico mibi banywa izo kanyanga. Ariko Gaston wenda guce muryo uvuga, ntabwo nge ntekereza ko iyo uvuze ingeso, izo ngeso ziri ku mpande zose. Donc ntabwo ushobora kumbwira ngo ni ingeso, ngo hari umugabo yaba afite ingeso, ubwo niba hari ingeso ku mugabo nuko no kubagore hari aho ziri. Ariko ntaguciye mu ijambo nanjye, uyu munsi turi kuvuga ku ruhande rw'abagabo n'uruhande rw'abagore, twaruvuze ariko tushobora kugera kugaruka. Ariko ubu ngubu turi kureba umwihariko w'abagabo, ibibazo bishobora kuza biturutse ku ruhande rw'abagabo. We mumva bare, nanjye nari nkomereje kuko nabonye topic ari kuvuga ngo hari kuvuga nyine ku bagabo bati ngo zabo bagasenya kubera bagiye gushaka abakobwa bato cyangwa bagiye bikurikiye bakurikiraninye izo za kanyanga. Nkavuga ko mu burere bw'umuntu nabwo ahantu yarerewe hari ibintu kera twakundaga kuvuga ngo uriya muntu ngo afite uburere ngo wagira ngo ni umwana wo mu muhanda cyangwa umwana wo mu isoko. Ntabwo uvuga ko abantu bavukiye wenda mu isoko bagira imico mibi, nuko en general abo bantu batabaga barabonye igihe cyo kwicana n'ababyeyi babo ngo babahane babwire bati mwana wanjye nushinga urugo, dore ibintu ugomba kwitaho kugira ngo ubane n'umudamu wawe neza, dore ibintu wagombye gukora, ukuntu wagombye kumwubaha. Niba ugize abana babiri batatu, ntukundire uwo mudamu wawe nyine ko aguhaye abo bana, cyangwa se ko mubanye nk'uko nyine wamukunze ukunze imico ye. Njye ntekereza ko ikibazo, na wenda nere gutina amagambo, ntekereza ko igisenya ingo nyinshi ni ukubera abantu ko turivuga ku bantu b'abagabo bakunda fiziki, doko gukunda inyuma ko umuntu ameze ariko ntibakunda imico y'umuntu. Ntekereza ko imico y'abantu serari ko imico y'abantu ihinduka. Ukundi umuntu imico ye rero ntabwo wasenya. Njye ntekereza ko ukunze fiziki y'umuntu, ukuntu yambara, ukuntu yisiga amavuta, ibyo ngibyo gusenya rwose ntago ingo ntabwo zimara igihe kirekire. Kuvuga ko bakurikirana abana bato ni urwitwazo, cyangwa se kuvuga ngo iwabo ngo umudamu asigaye amufashe nabi umugabo akagenda, njye ntekereza ko ibyo ngibyo ari urwitwazo. Hari indi mico mibi umuntu aba afite. Voilà, nuko murakoze bwa nabandekeho. Murakoze. Reka tujye kwa Marie Aime, ndabona yamanitse ukuboko. Ariko nsubiye mu byo abantu bavuze. Donc madame Brigitte aravuga ati gusenya urugo ni ikintu gikomeye cyane, ntabwo abagabo bapfa gusenya ingo. Gaston aravuga ati biterwa na kamere y'umuntu, ntabwo umuntu asenya kubera ko hari abagore, abana batoya, cyangwa se kubera inzoga, ahubwo biterwa na kamere umuntu abasanganywe cyangwa ambihonoma uko yakuze. Marie Aime, mwebwe mubabitekereza mute, murabibona mute, ijambo ni ryanyu. Murakoze. Afete ukuntu ibintu bimeze, tugiye no gushaka kurekure muri siyansi dusanga ko abagabo mu mikurire hagati y'abagabo n'abagore, iyo uko umugabo agenda akura baravuga ngo aramirisa, ni ukuvuga ngo nyine bamufata nk'umuntu uko akura yunguka experience, yunguka mbese umuntu ukomeye uriyo freshi. Mu gihe umugore uko agenda akura bamufata nk'umuntu uba urimo kugenda asa nk'uta agaciro, asubira inyuma. Ni nayo mpamvu uzasanga niwitegereza neza, reka mfate urugero ku makupure abiri azwi ku isi yose, kupure ya Trump na kupure ya Macron. Kupure ya Trump arusha umugore we imyaka irenze 20. Macron umugore we amurusha imyaka irenze 20. Ariko mwabonye ko ku isi yose abantu baburamye ikupure ya Macron, ariko ikupure ya Trump ibereka ko nta kintu abantu bayakira nk'aho ari ibintu bisanzwe. Kubera ko na Trump nimuza kuzashaka kuri YouTube hari ibiganiro byanyu bagiye bagaruka kuri Trump, butanzeho urugero ukuntu azana ajya kwereka uriya mugore we bari kumwe ubu ngubu Melania, yagiye yishimye nk'aho ari trophy, nk'aho ari sinzi kunavuga, nk'aho ari nka trophy, nk'aho yatomboye muri loto akabazanya ku kantu k'akanyogwe. Nko mu Kinyarwanda bavuga ngo akanyogwe, ntabwo uzasanga bavuga akanyogwe ku mugabo, ni ukuvuga ngo twese turya amashaza, twese dukunda urunyogwe abanyarwanda. Ni ukuvuga ngo rero nk'iyo terme yo kwita abana bato b'abakobwa abajene utunyogwe ni ukubahindura nk'ikiribwa kiryoshye abantu bose bagomba gushamadukira. Ikindi nimukurikirana muzasanga nko mu mateka akomeye ukera no muri bibiliya hari ahantu handitse umugabo w'umusaza ngo nuko ngo wamuzane umwana muto ngo amusazure. Ni ukuvuga ngo abagabo bakuru bajya no gushaka rajeni soma mu bajene. Mu gihe sosiyete turimo
iyo bigeze kuri ibyo bintu birana na sexualité ikandamiza abagore igashyira imbere abagabo ikindi kintu nabahaho urugero nuko umugabo ukunda abagore umugabo ujaraja uzasanga bamwita ngo un séducteur donc bimere nkaho hari ibintu bimuflata ariko mugiye naba ari umugore ugaragaje iyo caractère wenda yo kwikundira udusore yo kujaraja rabende uko nguko sanga bamwita ngo ningo ni nari meze ugasanga niwe barimo kwitinda kuki nta mugabo uzasanga bisindaya kwera ko yagiye guca inyuma ariko guca inyuma cyangwa azwi ubusambanyi buri ku kigero cyo hejuru ariko umugore usanga bamwita indaya kubera iki nuko akora na societe turi mu bwazo zifavoriza iyo mico y'abagabo nabo bumvishe yuko nta kintu societe batware bemereye byose nitujya mu kinyarwanda turasanga bavuga nk'imfizi ntiyimirwa icyo nacyo kiri mu bintu bituma abagabo bagira iyo myitwarire kandi bakumva ko babihererwa uburenganzira na societe babihererwa uburenganzira n'umuco babihererwa uburenganzira n'ibintu byose societe yacu ya kinyarwanda nkomereje muri santre y'umuco tuzasangamo ko poligami yabagamo muri yabaga ku ruhande rw'abagabo ariko ntabwo uzasanga poliyandiri mu Rwanda ntabwo ushobora niyo wasangamo ka wasangamo kazi sinzi nimba hari n'irimo umwampa nk'urugero ariko nos arrière grands-parents bose bari bafite abagore benshi kubera iki ni ukuvuga ngo dufite sosiyete ibwira umugabo ngo ufite uburenganzira kuri byose abagore bose ni abawe hitamo uwo ushaka nyirabikari ubona atangiye gusaza umanuke hari nyirabisabo uherutse kuvuka vuba abari ugenda gusazure ni ibintu biri mu muco ntabwo mushobora kutubeshya murakoze Murakoze Marie-Aimée aragira ati ibibazo societe nayo ibigiramo uruhare kuko societe ibererekera abagabo wenda muri ubwo muri uko gushaka abagore bakiri batoya kumva ko nta kibazo atanze ingero nyinshi uburyo donko societe nyarwanda cyane ntabwo ari nyarwanda ariko no ku isi yose kuko ingero yatanze ni ingero zo mu bindi bihugu ariko yagarutse no kuri societe nyarwanda avuga referensi zimwe na zimwe zerekana yuko société cyangwa se environnement yikira abagabo muri ibyo bikorwa byo kuba bumva ko bafite uburenganzira bwo kuba batu umugore ukuze bakajya gushaka umugore mutoya reka wenda ngaruke kuri madame Mwemayire est-ce que mubona ibyo ngibyo koko ari ifatizo rihagije ryo kuvuga ngo umugabo ataye urugo cyangwa ni ingeso ariko itatuma ariyo wafatiraho uheraho uvuga uti niyo yatumye ingo zisenyuka madame Mwemayire ijambo ni ryanyu murakoze madame Janvier iyi ni impamvu inakomeye cyane ahubwo ituma ingo zisenyuka nuvuga ngo kera ibyo byose umugabo yarabikoraga ariko umugore akavi wabo baramubwiye ngo nuko zubaka akajya mu rugo ibintu byose azareba bibi bimubangamiye ariko adafite uburenganzira bwo kwahukana kuko nagera ni wabo wa mbere uri musubize muri rwa rugo ni se icyo gihe rero ntabwo ingo byagaragaraga ko zirimo gusenyuka nubwo mu nzi imbere zabaga zirimo gushya uyu munsi rero turi muri monde ya digitale ntabwo umugore ashobora kubireba ngo abyemere akomeze abe muri urwo rugo nkaho ntacyabaye kera umugore yarakubitwaga akaguma mu rugo uyu munsi ibyo kuvuga ngo yakubonanye n'udukobwa ngo hanyuma arihangana gume mu rugo ntabwo bikirimo kuko uyu munsi abagore nabo bamenye gukorera amafaranga ntabwo akicara mu rugo ngo bamuzanire nawe arabyuka akajya kuyishakira ngo rero kugira ngo uzamubwire ngo narugumemo rurimo ibyo bibazo rurimo umugabo ukebaguza wigiriye ku dukobwa dutoya kandi natwo ntajya kuri kamwe agenda mbese agenda gutyo aha bonere yigeze kumbaza ngo ese igihe natangaga urugero rw'abantu baba barakoranye bagashaka amafaranga bakiri bato bayagwiza umugabo yajya ikigari agashaka umugore usa n'amafaranga umugore ujyanye n'icyo gihe aravuga ngo none se ngo yagiye kuwo nguwo ngo agumana n'uwo uretse ko kugumana n'uwo ubwabyo ari ikosa kuko ni poligamo bukoze ariko nabwo ntagumayo naho ntahaguma arakomeza nawe akajya iby'uko ari bose cyangwa atari bose ntabwo mbizi nta nubwo ari byo ndi kureba njye ndemeza ko bakora batyo mbese amaso yabo ahora areba bakunda ibishyashya hari ukuntu bavuga ngo nakunda ibishya nk'ababaji ngo njye nasoza mvuga ko abagabo bakunda ibishya nk'ababaji uje wese bacanaho nta nubwo babitindamo ngo bavuge ngo uwo twajyanye yenda ngo yasimbuye umwe wa mbere kubera ingeso ze mbi
none ngumanye n'uyu wa kabiri woya naho arakomeza urugendo rugakomeza mbese nta hayirenge bifata niko gahunda imeze niko abagabo bateye ubwo nyine boneri naramakanya ambwira ukuntu abo bantu ariko njyewe ndemeza ko kubera gukunda ibishya nk'ababaji ntabwo ibirenge byabo bihamahama Murakoze ndabona Boneri yashyize ikiganza hejuru mbere yuko njya kwa Boneri muri chat hari n'abantu batanze contribution muri kuri débat hari abantu bagira bati abagabo uretse n'abanyarwanda gusa muri kamere y'abagabo bagira irari bararikira kandi bakavuga yuko ngo kuva kera byahozeho ariko kera byagirwaga ibanga ni kimwe n'ibyo mamwe mayira amaze kuvuga reka tujye kwa Monsieur Bonheur. Monsieur Bonheur, mwebwe mubyumva mute mwe mayira avuga ko yari impamvu ituma ingo zisenyuka no muri chat baravuga bati muri kamere y'abagabo abantu bagira irari mwebwe mubyumva mute murakoze cyane madame Janvier ntabwo ibyo bintu nje ntekereza ko hari aho tugera tugakabya niba tugiye kuvanga iby'umuco uko umuco nyarwanda wenda rumeze nk'ubu kavuga ati umuntu yazanaga abagore babiri batatu ibintu bya poligami bo iyo ni societe niko yari imeze niko yari yubatswe kandi n'uyu munsi urebye mu Rwanda bishobora gukorwa wenda nubwo abantu bitwaza amategeko kubera ko n'abagabo babaye bakeya ibyo si ikibazo ariko nge kumbwira ko wenda ikibazo dufite ni ukushaka gufata iryo bara bakarishira ku bagabo yo kuvuga ngo abagabo ngo batabagore ngo bakajya gushaka udukobwa dutoye ngewe ndavuga inti icyo nje barakwemera ni impamvu ese byaba bitewe n'iki mukanya mwema yari yavuze ati ubu ngo mugomba kumenya ko abagore baraturakora bo twageze no mu bintu byiringanyiza n'iki byose ariko ni murebe n'amateka y'u Rwanda aho bigeze uyu munsi noneho kwa kundi ko kuvuga ngo twateye imbere abagabo abagore bateye imbere twateje ngo abagore mu Rwanda babimirije imbere ku buryo abadepite n'ibiki byose bakabivuga noneho bageze naho bavuga bati bafite ijambo koko nk'ibyo bya digitali nako kazi yavugaga ariko se ubu murareba mugasanga societe imeze ite par rapport yuko yari imeze mbere ni ukuvuga ngo hari ukuntu abantu bashukwa n'ibihe bakumva yuko bagize ubundi burenganzira noneho bagakora ibyo batagomba gukora ni ukuvuga iki reka tujye no mu bintu by'Imana kuko urugo rwa mbere rushingiye ku Mana muri Bibiliya baratubwira bati umugabo ni umutwe w'urugo nk'uko na Yesu ari umutwe wa Kiliziya niba rero umugore avuze ati ubu turareshya uburenganzira turabunganya niho ikintu cyo kubahana kivaho iyo rero hatari ukubahana se bigenda bite ubundi iyo hatangiye kuzamo icyo kintu cyo kutubahana niho ushobora kuvuga ngo ibibazo byavutse none se iyo mwewe iyo abantu bavuze bati ngo bagabo bareba udukobwa duto se ubu nta batabagore bato bagasanga abagore bakuru ubwo rero ntabwo ushobora kuvuga ngo tubifatire umwanzuro tuvuge ngo ni ukubera ko ari abagore bato ngo ni ugushaka utunyogwe hanyuma tukabishingiraho dushyira urusyo ku mutwe w'abagabo ngo niko abagabo bateye oya njye ntabwo mbyemera siko bimeze ntabwo abagabo bakurikira ubuto bw'abana ahubwo bakurikira imyitwa aho ngarutse ku kintu Gaston yavuze we yavuze ati umuntu yashatse kuba modere MP kwa ati umuntu yarashatse biterwa n'imyitwarire y'umuntu noneze ko umuntu atera ku mutima wundi urambagiza umuntu urebye ku mutima we cyangwa ureba ibikorwa bye n'uko ameze ntabwo urongeye nkavuga nti ntabwo ibyo ngibyo niba umuntu yaragushimiye ibikorwa wenda ko uri umuhinzi mwiza uzi guhinga bikarangira wagera mu rugo uti nabonye umugabo byarangiye ukiryamira urashaka iki se kubigenda bite ubwo rero umugabo ntabwo uzamugerekaho urusyo ngo uvuge ngo yarebye abandi oya rwose nge ndumva ari aho mpagaze ntabwo nshobora kubibemerera ngo mbabwire ngo abagabo ngo bareba udutoya ngo kubera ko ngo umugore yakuze cyangwa yafashe imyaka sibyo murakoze Monsieur Bonheur ndabona Madame Brigitte yashatse kugira icyo yavuga Madame Brigitte ijambo ni ryanyu murakoze Madame Janvier ndagira ngo ngaruke
ngaruke ku nsanganyamatsiko hano uko igitekerezo kimeze ndumva gusenya ingo ndumva ari gutandukana umugore n'umugabo agatandukana bikurikije ko abagabo bakobwa butoya cyangwa se izo nzoga zatumye umugabo atagira nibyo turabyumva kimwe noneho rero iyi ngingo iyisije ntabwo dushobora kuyiga tuvuze abagabo gusa njye numva yakwigika neza ariko tuvuze izo mpamvu nk'uko mbonera bivuze impamvu ki zishobora gutuma umugabo yagera igihe ava mu rugo guta urugo ni ukuvuga ndumva yagiye urugo yarutaye habayeho divorce noneho rero ahangaha hari ikintu umwe Mariya yavuze gikomeye cyane cyo kuvuga ngo abagore basigaye bakorera amafaranga icyo kintu ni ikintu gikomeye cyane nk'aho abagore bajya gushaka abagabo ari amafaranga bagiye gushaka murambabarira deba y'ubushize ntabwo nabashije kuyikurikira neza ariko ubu ngubu ndumva ari cyo bashaka kuvuga umugore abana n'umugabo kugira ngo amuhe amafaranga njye ntabwo ndi bwemeranye namwe kuri icyo kintu uyu mugore n'umugabo niba babanye bafite ukuntu bakundanye wa mugani ntawe utaka umutima w'undi umugabo arareba akareba isura ashobora gukundira kuri muto akakundira kuri muremure akakundira kuri igikara cyangwa uri inzobe nyuma mwazabana ibyo bintu bikagenda bihinduka buhoro buhoro bikurikije n'imikurire y'umuntu akura ahinduka ariko ndagira ngo mbabwire ko umugore mwiza burya umugabo amubona mu gitondo ubwiza bw'umugore buboneka mu gitondo ntabwo ari nimugoroba abantu babisize y'amapuderi bari gushashagirana ubwiza bw'umugore buboneka mu gitondo rero ntabwo bagenda bakurikiye b'abantu bisize kubera ko boneri yabivuze baragenda ntibanagumayo iyo rero umugore ukomeye ku mugabo wawe ukaba ukomeye ku muryango uragenda bya bintu byose ubona bishobora kuba byatuma umugabo wawe arangara urabishaka kubera ko utabishaka se kandi uwo mugabo niba ugeze igihe cyo kwita ku bana umugabo uramukurura ukamwenteresa ukamushakira impamvu zatuma nawe akugumira iruhande mugafatanya kwita kuri abo bana akabona ko niba utabonetse kugira ngo ukore ibi ariko ari kwita ku bana ibyo ni uburyo umugabo ugomba ko ari ko ushoboye ukabimushimi ukabi mbese ukamushyira mu sibona bisobanura gute mu kinyarwanda ukora uko ushoboye ku buryo umugabo akuguma iruhande abagore nibo batuma abagabo bagenda ntabwo agenda ntabwo bararikira utwo dukobwa eme yatanze ingero mu bihugu by'amahanga nyine ni nabyo bigenda bidushuka bagenda badushuka bavuga bati dore hano umugabo w'imyaka 20 ninga ashobora gushaka umugore w'imyaka 40 cyangwa se umugabo w'imyaka 60 ashobora gushaka umukobwa w'imyaka 18 ariko niyo ugiye mu mikurire y'abantu uwo mugabo w'imyaka 60 80 ntacyo aba agikorana n'umwana w'umwaka 18 mumbabarire abantu tujye twumvikana ku bintu base bagikorana ibiki uretse nyine ko ka gakobwa kaba kagiye kishakira uwo mutungo ni umutungo hanyuma basore umusore w'imyaka 20 nawe ushaka umukobwa w'imyaka 40 ntabwo nawe ntabwo nzi ukuntu baganira ngo bahuze ibyo ngibyo mushobora kubifashamo mukafasha kubyumva ariko njye ntabwo mbibona biyolojikoma umuntu agenda asaza kuruwasanse umugore agenda asaza ariko n'umugabo arasaza ariko muri ya mikurire y'abantu bakuze ibyo ari byose ababyeyi bacu barabanye bamarana igihe twagiye tubona ukuntu babana ntabwo byabuje kubana bakuze kandi bakaturera tukabona nta kibazo kirimo ibirari ryaje ubungubu ni njye mvuga ko ari nk'amashitani yateye aza mu bantu atuma nyine abo bagabo hano muri chat hari abantu bari kuvuga ibintu bigize mbona ntacyo bivuze kubona umuntu w'umugabo imyaka 40 ajya gufata umwana w'imyaka 12 13 ni ibintu biba biteye isoni njye abo ngabo mbafata nk'abarwayi ariko umugabo nyamugabo wubatse uri mu rugo rwe ufite abana ntabwo ashobora kujya kurarikira ubwo bwana bw'ubukobwa ngo agende bituma asenya ntabwo bishoboka hanyuma iki cyo kuvuga ngo amajyambere abagore n'abagabo barareshya ntabwo dushobora kureshya ariko mu rwego rw'amategeko iriringaniza bavuga ko abagore n'abagabo bareshya mu rwego rw'amategeko niba ubyaye umwana w'umukobwa ukabyara n'uw'umuhungu nibo bagomba kujya mu ishuri bose ugomba kubarihira minerivari ntabwo ushobora kuvuga uti
njyewe kubera ko umuhungu ariwe mpaye agaciro niwe ndarihira umukobwa njye numva ari baba barwanya ntabwo ari ukuvuga ngo umugore n'umugabo bareshye ntabwo twareshya hanyuma ntabwo abantu bagombye kubanira amafaranga ni ukuvuga rero ko abagore bafite amafaranga ntabagabo bagombye kugira nicyo biba bishaka kuvuga oya n'umugore ufite amafaranga agomba kwicara mu rugo akabana n'umugabo we bumvikana mu mikorere yabo mu butunzi bwabo bakabyumvikanaho ntabwo kubera ko amafaranga yabonetse umugabo ngo ate umugore nta nubwo kubera ko amafaranga yabonetse umugore agomba kuvuga ngo ngiye ndihagije ngo ushaka gukorera amafaranga ibyo ngibyo mbona atari impamvu ubwo impamvu zo gutandukana zo guti ngo twazazishakira ahandi nabyo tukabishakira ikiganiro ariko ntabwo ari yo mpamvu nyamukuru yatuma abagabo bati ngo basanze udukobwa tukiri duto kubera ko abagore bashatse barabyibushye ngo bagize ibida binini ibyo bidasa si abana muba mwarabyaye bavuyemo ni abana banyu batumye iyo ndayiririmba ni abana batumye amabere akura icyo gituza ni cyabereho kugira ngo umubyeyi yonse iyo bibaye gutyo ntabwo umugabo yaguta ngo ni ukubera iyo mpamvu ntabwo ari iyo ntabwo ariyo mpamvu ituma batangiye ibyo ntabwo nabyemera murakoze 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 madamu Brigitte hari akantu nshaka gusaba abatumirwa bacu intervention kubera ko dufite igihe gitoya mwihangane ntihagire urenze umunota tujye dukora intervention ngufiya kugira ngo buri wese abone umwanya mu bintu madamu Brigitte yavuze hari point nabonyemo wenda nabaza abandi batumirwa ariko mbere yuko dukomeza ndagira ngo duhe ijambo bwana mako adusuhuze aduhe tumuhe n'ikaze bwana mako umwanya ni wanyu mukomere cyane simbizi niba munyumva ufite ikibazo cya connection ariko nje nsanga rwose reka tuzabisubire mu kuwa gatanu rwose muzambabare tubinyuremo nk'iminota 30 kuko umuntu uri buze kubeshya ko umugabo adakunda igitsina uwo muntu arababeshya cyase sindi umugabo nge ndi umugabo waba padiri waba paseri waba gasaza waba upfa kuba atangiye kurota habaye ingamba zo kwirinda kuba nk'ihene ariko umugabo ahava akagera umugabo uri bumbwire azi kwikontorora ku gitsina keretse gutinya gusa ingaruka bishobora kukugira turabitandukanye ariko umugabo utabonye igitsina uwo mugabo umenye ko aba yarapfuye mumbabarire gato ndi no gusezera kubera ko iba byashobokaga gute panseri yakurikiza abana b'incuke inshuro esheshatu avuga ngo ntugasambane nta n'umwe urusha undi umwaka sawa reka mbendekeye aho ngaho n'ikibazo nababazaga uzababeshya zabababeshya sawa murakoze murakoze mako intervention ya mako wenda turayigarukaho ariko bako aremeza ko abagabo bagira irari nge navuga ko abagabo bagira irari iryo rari rikaba ryatuma wenda mu byo twavuze uyu munsi cyangwa se muri sica y'uyu munsi bituma wenda bati ingo zabo bakurikiranye badashoboye gukontrola cyangwa se kureba ingaruka z'irari ryabo mu bintu madamu Brigitte yavuze mbere yuko njya kwa Gaston madamu Brigitte yavuze ko hari ikibazo yabajije Muhemayire amubwira ati eske abagore baba bagiye gushaka bashatse amafaranga icyo ni ikibazo wenda Muhemayire aza kugisubiza ariko yanavuze ko tugomba kureba uruhare rw'abagore icyo namusubiza ni uko uruhare rw'abagore twarebye rafapasi twarebye ku bibazo bituruka ku bagore uyu munsi uri kureba ku bibazo bituruka ku bagabo birazwi ko nyine iyo ingo zisenyutse ntabwo hari umuntu umwe gusubigizamo uruhare aba ari abantu benshi abari abantu babiri ni responsabiliti y'abantu babiri ariko ntabwo byose twabirangiza ntabwo twarangiza kontekste yose ntabwo twarangiza ibibazo bya sosiyete wenda turi fokaliza kuri kimwe ubutaha tuzafata indi sije nayo tuyivugeho Monsieur Gaston yamanitse ukuboko ariko hari ikibazo nshaka kubaza Monsieur Gaston nawe akatubwira n'icyo wenda yifuzaga kutugezaho Monsieur Gaston muri experience yanyu mu bantu mubana nabo nta rugo munsi rushobora kuba rwarasenyutse biturutse ku mugabo imyitwarire y'umugabo cyane cyane imyitwarire yo kujya mu bandi bagore yo kujya mu nzoga ntabyo mwigeze muhura nabyo mu buzima bwanyu ijambo ni iryanyu murakoze madamu Janvier izo muri experience yanjye ndabazi benshi batanye n'abadamu babo kubera kwirukanka mu bandi bagore pafosima abajene gusa
n'abandi bagore bakuze kandi batandukanye byo bibaho mu buzima ibyo bibaho ntabwo navuga ko ntabibonye no mu nzoga rero abantu nzi batanye n'abadamu babo kubera bagiye mu nzoga ntabwo nzi abantu barenze babiri ariko abagiye abatanye kubera bajya mu bagore iyo ngeso ya isa n'iyabokamye ndabazi benshi nibyo mpamvu nababwiye nti burya binaterwa n'ukuntu umuntu ya uburere yagize ubuzima yanyuzemo nabyo burya sajuboko ibyo makoro ari kuvuga ati abagabo ngo bakunda igitsina ntabwo ari abagabo gusa umuntu abantu niko bakoze ndatekereza ko ibyo ngibyo umuntu atabibaziza ahubwo hari ikintu cyo mu muco w'ikinyarwanda twiyibagiza nuko iyo umukera umwo nk'umugabo ndahita mvuga wenda umugabo niwe wari ushinzwe kubeshaho urugo rwe akajya gukora akazana amafaranga mu rugo noneho yataha yagera mu rugo umudamu akamwakira akavuga ati icara akamugaburira ubu rero ntekereza ko ibigezweho ubu ni uko umugabo ajya gukora n'umudamu akajya gukora noneho umugabo yataha kubera iyo yakuranye na se nkanjye ntabwo nigeze mbona mu mupira ari kujya muri kuzine ngo agiye guteka noneho ngo njye nataha nkavuga nti ndashonje umudamu akambwira ati ntabwo uri kubona ku izina rijya kwitekera noneho ugasanga njyewe mbonye ko noneho mbaye imbwa kubera ko ntigeze mbona mu mupira ibyo bintu bimubaho ugasanga rero impagarara zitangira aho ngaho bikavamo no gutana nkavuga nti ni agasuzuguro k'umurongo wo guteka nawe ashobora kuba ananiwe ariko ngiye ibyo ntabwo nigeze mbibona kuri Montpellier hari akandi kantu nakongeraho nuko kera nko mu Rwanda iyo abantu babaga bafite imirima myinshi umudamu akabwira umugabo we ati shaka undi mugore ajya mfasha guhinga iriya mirima no kurumva aho ngaho yabaga ari gupusa n'umugore ati shaka ariko ikibazo ntabwo ari ukugira ngo ashake kandi yamubwiraga gushaka umuto ushoboye imirimo nyine tuba ugasanga rero umugabo burya hari akantu k'ubunyamaswa kanze kutuvamo nk'intare kuko intare ibana n'ingore hano rimwe byamara kubyarana ikajya gushaka indi yagaruka yasanga yindi yarabyaranye n'indi ikica ibyana bya ya yindi kugira ngo ibone ukuntu yongera igira donc ibyo niko tumeze ariko nkabona ko twewe noneho mu muco wa kinyarwanda kugira ngo umuntu avuge ngo ngiye gutana n'umugore ngo kubera ko wenda ngo nahuye n'agakobwa kakiri gato ibyo ntekereza ko bibaho ariko ntabwo ari abagabo navuga ngo ni benshi nta n'ubwo ibyo ngibyo byanatanye urugo vraiment pour moi ntabwo ibyo ngibyo ari byo bishobora gutanya urugo kereka haba hari ikindi cyangwa wa mugabo nawe afite nyine ibyo navuga ngo ni kurwubaka kwe ntabwo yari afite objectif nta ntego yari afite yo kugira ngo yubake urugo rukomere nuko murakoze murakoze reka njye kwa madamu Wemayire asubize ikibazo Brigitte yamubajije ariko hari n'akandi kantu ushaka kubaza madamu Wemayire nako akadusubize madamu Wemayire eske nta bantu muzi badasenya ingo zabo kandi abagabo bafite izo ngeso ariko ugasanga ingo zirakomeje zirubatswe ntabwo nta experience muzi y'abantu bakomeza kuba mu ngo ariko niyo ngeso abagabo bayifite ijambo ni ryanjye urakoze reka mere kuri icyo cyanyu mumbajije cyuko abagore bashobora kuguma mu ngo kandi ingeso y'ubusambanyi bw'abagabo ihari urumva icyo ni decision abagore bakeya bashobora gufata bake cyane mvuge bakeya muri iki gihe kubera ko kera byo niko zubakwaga umugabo yakoraga ingeso zose mbi umugore akabyemera kuko atapfa kuva mu rugo gusa ni nayo mpamvu madamu Brigitte ubwo nkomerezeho yavuze ngo ba mama ngo barazubatse uko ariko zubakoga uyu munsi siko bikimeze kubera ko mbere ngira ngo yabajije ngo nimba abagore bagenda bagiye gushaka amafaranga nimba yibuka ikiganiro cy'ubwashize nibyo twavuzeho ko abagore nabo bajyanwa n'amafaranga ubwo rero uyu munsi niba baramenye kuyakorera ntago bagipfa kwemera izo ngeso ko zaba mu rugo nawe akazibanamo narwo ntabwo bigipfa kwemera niyo mpamvu uyu munsi ibintu biri kreme ntawemera kubana n'izo ngeso iyo zihari arusohokamo ubwo inzira zo gusohoka sinzizi hashoboka no gusohoka umugabo cyangwa agasohoka umugore ariko urwo rugo ntiruba rukibayeho kubera ko uyu munsi nta mpamvu nyinshi tugaragariza ko ba bantu bagomba kwizirikanaho n'iyo byaba kubana bidakunda keretse kuri bakeya nyine mbo yenda nk'iwacu aho hazamo gabana n'ibiki umuntu akaba yakwizirika ku wundi kubera ko iryo gabana abona icyo azarikuramo kizaba kidahagije kuko ubungubu iyi ni monde ya benefice abantu bose bashaka inyungu
ntitubeshya ne ngo hari abadashaka inyungu ngo hari n'abazishaka no ubwo rero madame Brigitte ngo usubize abagore icyumweru cyashize twabivuzeho bagenzwa n'inyungu nimbuza batagenzwa nazo ni bakeya ntabwo nabitinda ariko ikijyanye n'abagabo guti ngo kubera ko ngo yaruta ngo ashaka n'umugore ngo mukuru ngo utangana n'umuto utari muto mukuru mbo mutari umwana ariko uzabirebe nta nari muzasanga yashatse uruto yarasanga ntago biba ajyanwa n'umutoya n'izindi mpamvu zindi zamujyana ariko nta nari muzasanga avuye mu rugo nta mugore ubigizemo uruhare nta wundi mugore wo hanze ubigizemo uruhare byanze bikunze ava mu rugo hari undi mugore ubigizemo uruhare kandi akemera akagenda ikindi nakongeraho gatoya nuko n'inshingano nazo ziri mu byirukana abagabo umugabo akinjira mu rugo akarubyaramo abana ariko akumva kuzabarera agafata izo nshingano imyaka 18 30 atabirimo nabwo akaruta nayo n'indi debe murakoze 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 madamu Marie ndi kubona deba abantu benshi bashaka guparticipa reka tujye kwa madamu Marie Aime yasabye ijambo kuva kare nawe agira icyo abitubwiraho murakoze cyane ubundi turimo turaganira gutya ariko reka tuve mu bintu by'ikigare tujye muri siyansi ibintu nk'uko mako yabivuze ni ibintu bi scientifiquement prouvé abagabo bakunda igitsina icyo ni icyambere abagabo bakunda kugira control niko bateye abagabo akunda umuntu ayobora akunda kugira kontrole ku bintu oh iyo amaze kubana na wa mugore bakubakana urugo n'umugore akabigishyitsi mu rugo umugore nawe abafite ijambo agomba kuvuga niho handi nkuko agasubira yavugaga hari ubuzima uyu munsi ubuzima turimo kubaho muri iyi minsi ntago umugabo azaza niba wenda ndi gukora amajoro ngo ashake ko mu gitondo niba ngeze mu rugo saa 11 n'igice za mu gitondo naraye mpagaze ijoro ryose hajya ambwire ngo byuka ngo ntegurire ngo petit déjeuner ngo njye ku kazi murumva ibyo ntago bizashoboka bizaba ngombwa ko niba nta bukozi dufite ku bantu ba mu bihugu bitagira abakozi agenda nyine akicanira iyo ibyo bacanaho nawe niba ari umureta arya mu gitondo akawikorera umugati akawikorera agacana iyo keta akishyuriza amazi akikorera icyayi ni ukuvuga ngo hari n'ikindi rero cyitwa ngo la crise de la quarantaine ngiye kubaha dukeya hatanzwe impamvu 11 zitangwa mu kinyamakuru cyitwa ngo la vie de Reine ni ndaza kuba hari inki muze kwigiramo nyine nga kuvuga ibintu bitagira reference bitagira ngo gukora fonctionne pas comme ça fonctionne pas comme ça mu mpamvu zimwe harimo iyo crise de la quarantaine ni kuvuga ngo ubwo bwoba bwo gusaza guhora avuga ati no ndashaje mugabo yagira imyaka 40 n'ingati ndapfuye ndashaje ntibishoboka nkeneye aho nkontura nyine ahantu nongera nkumva ko ndi umujene kandi abantu aribwo ngiye kumvira ko ari umujene nuko arajya kwa wa mwana mutoya uratinya kumwegzija donc aho aragenda agakora ibyo yiboneye uko abyumva uko abishaka même sexuellement parlant kuko wa mwana avuga ati ndi kumwe n'umuntu mukuru wenda nanjye nikenera ayo mafaranga nuko nguko bimeze ikindi nuko ndajya nyuramo nihuse nuko ubuzima turimo kubamo muri iyi minsi mwemo ravuga ngo gusenya mukadefinisa gusenya nkaho urugo rwasenyutse umwe akagenda umwe agaca uburyo ndagaca ibumoso ariko nge ndagira ngo mbabaze ese urugo urimo utishimye ukaramaramo imyaka 20-30 uwo mugabo agendaga akarya brochette agasinda akaza turima ibi ya brochette mwebwe mwariye imvange iyo mwagize imana mukazibona hari ubwo kuba rugihe rwirwa ko rugihagaze mu maso y'abantu ko kuba utarasenye nge ndagira ngo muze no kudefinisa ikintu mwita gusenya icyo ari cyo kubera ko nimba nge kuri nge kutanye igitukuntu mbyumva niba ndi mu rugo nkaramaramo imyaka 20 nsufura ndira buri munsi n'ubundi kuri nge ruba rwarasenyutse umugore wenda haguma kubera abana ikindi nuko mugomba kumenya ko abagore uburyo duteye mu mibiri yacu biologiquement parlant tugira ibihe bituma duhindagurika donc tugira ya minsi yacu kwese abantu bose barayizi tugira ibikurikira by'amovulation n'ibiki byose biragenda bikajuwa kuri morali bikajuwa kuri leta iyo hiyongiyeho noneho le crevé y'ubuzima busanzwe minimo dukora mu buzima bwacu bwa buri munsi kiyongera inshingano z'abana kiyongera ibyo biki n'ahandi umugabo ashobora no kuza yakwegera agasanga utari ready agasanga ntabwo uri prete yo kugenda mu ntunzo mu gihe watashye nyine yumva ari imfizi itimirwa nk'uko mako yahoze abivuga nimutangira kujya muri izo negosiyasiyo rero ntiyumve ko wenda unaniwe ntiyumve ntabe yarabashije guserina za email changeante zawe uterwa n'uko umugore ari uko nk'uko duteye physiologiquement parlant azumva ko agomba kujya gushaka
kakanyogwe arakontrola emotionnellement yaba afite n'uwo mufuka akagahereza ikindi nkuko twakomeje kubivuga kuba abagabo bakunda ibintu bishyashya uko abona amafaranga akajya kugura imodoka nshyashya akajya kugura ishipa kwa akajya kugura Porsche ninako agiye yumva akeneye no gusohoka nuko abantu bamubona ari kumwe n'akana kagore gake gake erega iyo umuntu ari mutoya twe twadimetiri ugusaza nyine urasaza hari ubwiza butakara kubera ko washaje ora abagabo bakunda ibintu nyine bibriye abagikene n'umugabo arasaza ariko imisazire y'umugabo ntago irebwa kimwe muri societe ni y'umugore niba ugira ngo ndakubeshya uzareba umubare w'abagore bapfakara bakabasha kongera kwiromariya bafite imyaka 50 n'umugore n'umubare w'abagabo bapfakara bakabasha kongera kwiromariya baragize kuri iyo myaka 50 abagabo ni presque 100% abagore nta nubwo uzasanga ari bageze kuri 50% cyo kivuye dirike na societe tubamo uburyo zireba umugore uko azamuka mu myaka ntago ari bwo buryo zirebamo umugabo uko azamuka mu myaka ni ibintu rwose biri scientifiquement prouvé mwaca hirya mugaca hino mukaganisha mu mico mukaganisha hehe ntago mushaka kubikuraho mujye gushaka ibitabo musome ntago mushaka kubikora ibindi kuvuga n'ibyo niko bimeze ni scientifiquement prouvé ntacyo niko bimeze no mu muntu niko bimeze umugabo akura ahora ashaka agashya urashaka ibintu bimumotiva bimurenove oro nagera mu rugo abana ba 10 umugabo ashaka kuba mwitaho akaba centre ya attention mu rugo agashaka ngo niba mwaye mukibe bibura ba Jeanne Marie uko yatawe gutisheri utidore hari anagukoreya kanaka nagutereyesha ati pass uzambare ejo nakutondeke ibi nibi arashaka ngo bikomeze yemere gutyo ufite abana 10 uwo mwanya uzawukura hehe haho natangira gushaka gukomeza gukora ibyo nkuko bikoraga mbere kandi bidashoboka no handi washaka no kwifata nk'agasuzuguro ahubwo nitwibaze ngo twakora iki kugira ngo ibyo bintu bicike ese abagabo bahabwa yahe masomo kugira ngo bakire ubuzima bevori wa mukwi bihora bisimburana naho ubundi rwose reka mbabwira naba hehehe rwose jana kurindi basta murakoze madame Marie Aimée madame Marie Aimée aragira ati ibintu ni simple biri scientifiquement prouvé mu maseyanse umuntu yabyerekana ko abagabo koko bafite ibyo bakunda irari ryabo arabyemeza ijana ku ijana ndajya kwa mako ariko mbere yo kujya kwa mako hari ikibazo nibaza mako nzi neza kuvuga ko ibyo Marie Aimée amaze kuvuga ari byo nawe ari byo ushyigikira ariko mako mu buzima bwawe muri experience yawe nta bagabo uzi bubaka ingo zigakomera iryo radi ryabo bakarikontrola cyangwa se izo ambi zabo bakazikontrola cyangwa se ukabona umutima wabo bawushyize ku rugo rwabo uwo bashakanye bakabana karamata nta bagabo muzi bameze gutyo mako umwanya ni wanyu ndabazi bariho ariko hari abemera gupfa bashira bakumva hari n'abo dushobora kubona ari intangarugero mu muhanda ariko mu by'ukuri nta mahoro bafite ikindi nuko ikibikubwira hari benshi rwose pe iyobokamana rifasha kwa gutinya kuzajya mu muriro akawutinya ariko avuga ati buriya ntawabaza Janvier rwose ariko agahorana ibyo akabatireka ntazamenye ntazanyumve yabivuga we ariko icyo kintu kimurimo ndabizi neza ikibazo rero giye kuri gihe ntabwo ari ukuvuga ngo abagabo ngo bashe gikora ko ari gushaka abakobwa bato utwana tukiri duto umugabo ikintu cya mbere yanga umuntu umusuzugura abagabo bakunda icyubahiro inyuma y'Imana kuko igihe cyose wa mugore we uzigera ubwira umugabo wawe ukamubwira ngo wambwa we nimushaka mumara imyaka 30 mwamaze gusenya mwakwinjira mu rugo rumwe biba byararangiye noneho ku rundi ruhande njye ntabwo nemera wa mugabo uzana umugore akamujugunya akajya gushaka undi zana undi ruhande rwiwe njye niyo myemerere yanjye ari myemerere y'abasogokuru zana undi ruhande rwiwe ubafatikanye wenda se bazagushyira ku murongo cyangwa ubashyire ku murongo naho kuvuga ko wenda witwaje abakiri bato yagiye si byo njye nabuze n'ukuze munshakira abo bakuze mwemayire yavuze ngo bashaka kudutoya ijambo ryiza nibyo byo kurya by'umugabo none se nta mugabo wari bwabone uta umugore wihoho wa wundi vuga ati baryamira indimi akizanira usa n'amako kandi bakabana bakuzuzanya pe akizanira umugore usa n'amako ari umugore reba amako yabaye umugore umuntu agata Marie Aimée akizanira usa n'amako amahoro agahinda ikibazo kiba gihari mu rugo n'iki akenshi cyane ubwiza bw'abagore bwo ku isura bubabeshya ko n'ikambere ari beza cyane kurusha ibyo ntimukajye mubyirengagiza burya urupfu rw'umugabo n'icyubahiro cye ni uburyo yakiriwe
ariko kwitwaza ko ngo nabwo ngo umugore ngo ndamugire yenoza amasana n'ubu nicaye hafi y'igikondo sinake n'umuntu ngo mugire ngo ngwino ntekere ibyo kujya none ntuzi ibyo ndi buryo umunsi ubwo rero nge nshobora kwiyumvisha ngo ndarye ibiki nibyo ariko uratashye uri umugore mwiriwe mugira gute inzuro murabonisa gute ntara nakubaza icyo wari gukora atangiye kuzamuka aho kugira ngo atuze uwo munsi biri buze kuba byose mu nzu nta rukundo rurimo icyo nemera tutabeshanye nuko umugabo umugore wamubwiye indaye zidutwarisha iki baby where are you I miss you na umugore ngo ngiye wagende nturagaruka ngo ngwagiye gukora iki indaye iri kukubwira ati ye ati nakubuze ntabwo nshobora gusinzira abagore iyo icyo kintu cyarabananiye umugore agera mu rugo akumva ko abifashe byose aho ngo yitwararika nka ya magambo n'ubundi y'urukundo yagukuru yakubwiraga kera aratangira kugukanga noneho akaba ariyo mpamvu ngo bamwe bigendera kuri ba bakecuru bakuze bazi urugo bafite experience umusore akagwiyo ngiyo mukajya muramo ngo baramuro nta wamuroze yasanza mahoro naho kuba igitsina by'ibyo ni ihame na Aburahamu Sara yambwiye ati reba uko wigenza niwe sekuruza wabizera ibyo murabyemera Yakobo yari afite abagore babiri benera abandi n'abaja bane uwo ni sekuruza wabizera ni wa wundi Isirayeli uburuza ama experience akambira ngo umugabo ubuze nagiye dukubitwa iki urebye umukobwa amabuna atambutse aho ngaho umugore akabona kukurisha ati ngo nguri kureba he hari ibyo ubonye hari niko turemye ibindi bintu byo kubeshya burya ni imico y'abantu iratandukanye na society umuntu yakuriyemo ntabwo twagombye kujya twirirwa twiruka muri abo bakobwa gusa oya ariko kandi umugore ubonye ko byananiranye reba ukuntu wakuba kacya kizere waburiye kuri uwo nguwo si byiza kuguma mu rugo udafitemo amahoro ibyo ukora ntibigenda uragerageza aho wa mushenzi we biki no kuri gereye mako kuba umupadiri byarananiye no kuba umusilamu byarananiye ariko numva mu mico y'umugabo akeneye icyubahiro akeneye ijambo ryiza nk'uko umugore arikeneye ubundi abantu biterera akabarira bafite uwo mugongo naho kuri jyewe rwose ntabwo nshaka kubabeshya umugabo akunda umugore ahava akagera akunda umugore keretse uwarwaye nawe musigaye mubona ko imiti yateye ati nyabuna niba byaranze hano turava kubera iki nk'uko umugore akeneye iyo serivisi murakoze Rwanda makore katuje kwa Monsieur Bonner murabyumva mute mako aragira ati umugabo yagombye kugira abagore benshi kugira ngo ashobore kwihaza kwishimisha njye bafite cyane ntabwo nemera ko kugira abagore benshi ari umuti w'ibibazo mbabarira ngo uciye mu ijambo mwibuke ko n'abagabo twashize buri wese nashaka nka batanu abagore ni benshi abanyarwanda bararira nta bagabo bagihari cyo mukibuga nacyo Iyo ni yindi debi yo ni yindi deba iyo ni yindi kibazo reka tugaruke kwa Monsieur Bonner murabona koko ari byo abagabo bumva ko bagomba kugira abagore benshi bumva ko byose bemere gukora byose kubera yuko badashoboye gukontrola irari ryabo cyangwa se kwa ko bumva ko ariko bagomba kubaho ngiye kugitse ntabwo nemera ko umugabo yagira abagore benshi kuko atari cyo gisubizo ariko nanone tukubaha umuco w'abakera batubanjirije niko babagaho niko umuco wari umeze niko sosiyete yari imeze ibyo umuntu arabyubaha arabyemera Monsieur Bonner rimwe mubyumva mute murabibona mute murakoze cyane Janvier murabona ko ibyo navuze deja mako ataragera ngaha bisa naho ari byo asubiyemo ko nahoze mvuga nti ubundi iki kiganiro kugira ngo tucyumve neza cyangwa cyumvikane nuko tugomba gufata impande zombi no kuvuga iki no kuvuga ngo nituba tureba gitera turebe n'ikibimutera twere kureba ngo umugabo ngo areba aha ngo kubera ngo ko ari ugukunda ngo abatoya sibyo siko bimeze ibyo rero ngarutse ku kibazo cyawe wenda reka manze njanishe n'icyo mukanya mugenzi wagiye avuza avuga ati abagabo bagirirari ariko ngewe ndagira ngo mbabwire ngo niba nkuko eme yabivugaga ati scientifiquement prouvé abagabo niko bateye ndabyemera niko bateye ni kimwe n'umuntu wese kuko abagomba kurya buri wese akenera kurya agomba kurya noneho rero ikibazo ni kiyi mwese niba ushaka kurya ni ngomba kurya ibyanjye ukajya n'ibyundi urya ibya mugenzi wawe ukajya n'iby'abandi oya
kubera icyo umuntu ajya mu nzu akajya kurya iby'undi nuko wenda aba yabuze ibyaryiwe reka noneho ngaruke muri reality y'ibyo tuvuga urambaza uti se ni ngomba ko umuntu agira abagore benshi nge navuga nti oya si ngombwa ariko kubera icyo azana abagore benshi na kera kugira ngo umugabo azane umugore umwe cyangwa babiri habaga ari impamvu cyangwa se batatu habaga ari impamvu impamvu ya mbere imyitwarire y'umugore yashobora gutuma umugabo ashaka undi mugore akavuga ndabuye ngo dore duhagaze turi muri rwaserera reka none ngire gutya umunsi byakomeye ndebe ko nakwihinira hangara iyo ni impamvu ya mbere ndakubwiza ukuri ntago yabaga ari impamvu impamvu ya mbere si sex icya kabiri yashobora kuba afite imitungo akaba afite umugore w'umunebwe udashobora kuyikora akavuga ati rero ubwo ibiba ndebe imirimo yange iri kurara kancya ko umuntu yimfasha hanyuma tuyihinge rimwe na rimwe umugore ntiyaga uburenganzira bwo kugira ngo uzane mukebawe ibyo ntibishoboka wenda uretse hamwe gaso yavuze ati hari n'umujyi wa mugira girama bibaho ariko akenshi bone bari ndashimuse iki kintu cyo kuvuga ngo kera ngo yabaga afite umugore w'umunebwe ntago byabagaho kwa ko abantu bakira batozwe gukora kiri batoya oya buretse gato reka ngushimute nyine nuko bimeze impamvu ahubwo mu muco wa kinyarwanda icya mbere abantu bari bakiri bake amasamba ari manini inkari nyinshi buri muntu abana bagaragara nk'amaboko mu muryango ni ukuvuga ngo plus umuryango wabaga ari mugari plus wubakaga igitinyiro plus wagufite amaboko yo gukora bya bintu bikagwira uyu munsi rero sone priloka ntago ari cyo ntago bashaka ko afite abagore babanebwe cyangwa barabatongana bashakaga kugira ngo bagire umuryango munini uri impoza muri societe urakoze ndagira ngo nabyo ndakubwira uzabisoma oya buretse oya no wewe ibyo nibyo usoma ngiye ndakubwira ibyo nzi nabonye kuko ni ushaka kuvuga ibyo kubyara abana umugenzi abadamu bagiye babyara abana bakageza muri 15 ari umwe n'umugabo we urumva ayo namaboko ibyo si ikibazo kuko ntabwo kugira abana abagore benshi ariko kugira abana benshi ntabwo aricyo bisobanura ibyo waba unibeshe cyane rero ikintu kiba kigaragara ni iki ni ukuvuga ngo tugomba kumenya niba ibi biba biterwa n'izihe mpamvu ntabwo rero makowe ibye nawe ibyo avuze nabikomejeho ariko muri rusange mukanyana navugaga nti se nk'ubu ngubu uko bimeze nk'ubu mu Rwanda urabona abagabo barashize ibyo ngibyo nta muntu utabizi abagabo barashize kuba rero bavuga ngo ni mwempoze kugira ngo umugabo agire umugore umwe ni ukuvuga ngo hari abantu muri kurenganya kuko hari buri wese ari umugabo akeneye umugore ari n'umugore akeneye umugabo hari abantu muri gushyira mu bibazo bitari ngombwa ni nayo mpamvu ubona ko ibintu cyitwa uburaya gisa naho cyabaye ofisiyalize mu Rwanda noneho rero ingorane zivuka ni izihe hari abo bantu bakeneye abagabo badafite abagabo kuko abantu bashize ukongeraho n'abapfushije abagabo babo hari ababapfushije hari abatarigeze banababona none uzanye umudamu akuraje ku nkeke nta mahoro mufite ariko wenda ngarutse gato n'ibyo ngibyo abagenzi banjye bavugaga ikintu cya mbere Los Santres ya byose ni iki nuko kugira ngo umbwire ngo umugabo ngo akene kuzana abagore benshi si cy'abashaka ni iki si sex bamuvuga si sex se nese ni umugore wayimuhaye ibundi kibazo ashaka ni iki ntacyo rero ni ukuvuga ngo ya myitwarire ihinduka kuko umugore ageze mu rubati narugezemo byarangiye iyo myitwarire ikamuha izindi comportement ikamuha ubundi burenganzira yumva ati noneho bwa burenganzira atigeze kubwira ataragera iwawe akaza ku manifest ageze mu nzu yawe iyo myitwarire niyo igenda ituma abagabo bagenda bahinduka alors nge nzabagabo benshi bagende bakarara mu tubare kubera ko ari kugivuga ati wenda nsage yasinziriye ibyo bintu bibaho kuvuga rero ngo yarebye umukobwa cyangwa yarebye iki ntekereza ko kwaba ari ugukabya ahubwo ni ukuvuga ngo twagombye gushakira umuti ikibitera ni iki ese ni uko abagabo koko bakunda ibitsina n'uwo afite mu rugo afite igitsina kubera ikino nta kirenga akajya hanze ni ukubera ko wahinduye comportement ibyo wamukoreraga ntabyo ukora kandi twumvikanye tukavugisha ukuri atari ikibazo cya sex ntabwo numva impamvu ushobora guhaguruka iwanyu ngo ugiye gusanga umugabo nta nubwo numva impamvu umugabo ashobora guhaguruka ngo ugiye gushaka umugore kuko la preuve n'est que
nk'abagabo bagize ibyago bakaba impuisa nta wigera ashaka ko nta mukobwa uje kumubanisha mu rugo se ubwo rero ibyo ngibyo twagombye kumenya yuko tugomba kumenyaho ikibazo kivukira kuko niba umugabo ajya hanze haba hari impamvu ibiteye igihe cyose ikibazo kidakemuriwe mu nzu kuvuga ngo murashakishiriza ibibazo ahandi kwa baro kwibeshya reka mpamagarari yawe ngaho Murakoze murakoze monsieur Bonnel reka ingaruka kwa madame honorable Brigitte madame Brigitte hari byinshi byavuzwe abantu batanga ingero zifatika bavuga bati makoro yavuze ko abagabo rwose bakunda bagirira ry'igitsina Marie Aimée yabishimangiye avuga ko même c'est scientifiquement prouvé ndetse no muri chat abantu bagiye bandika hari bamwe bavuze bati madame Brigitte muri intervention ya mbere mwavuze murashyigikira ko abagabo abagore bagomba kwemera koko abagabo akabaca inyuma kandi hari nundi wavuze ati bagize ati ibyo madame Brigitte yavuze nibyo hari abagore bakora ibyo byose hari umugore uba witonda umugore uzirikana urugo ukunda urugo akunda umugabo ari nta makemwa ariko bikarenga umugabo akamuca inyuma mwebwe madame Brigitte muri experience yanyu nta bagabo muzi baca inyuma abagore cyangwa se basenya kubera icyo kibazo guca inyuma marigire ko abagore umugore aba ari umutima w'urugo ijambo ni ryanyu murakoze madame Janvier kongera kumpa ijambo mu byukuri iki kibazo ni kinini cyane ni kinini ariko nta nubwo ndi ntabwo ndabivugaho byinshi cyane nge ndakomeza nshimangire ko nta mugabo uturugo kubera ko yagiye kureba utwana tw'udukobwa hirya no ntabwo bishoboka ingero zagiye zitangwa ni nyinshi ndagera ndahera ku byo Bonnel avuze ko hari impamvu abandi bavuga ngo aho hari impamvu zituma umugabo ava mu rugo hanyuma hari ikindi kintu yavuze kigaragaza ko umugore n'umugabo iyo biyemeje kubana ntabwo ari mushikiye ubugiye gushaka cyangwa ntabwo ari musaza wawe uvuganye usize ababyeyi bawe usize abavandimwe bawe umugore umukobwa ufite basaza bawe kuko utagumana nabo iyo ugiye gushaka umugabo kimwe n'umugabo ugiye gushaka umukobwa ikintu kibahuza rwa rukundo aho ruganisha ni ku gitsina rero imyifatire y'umugore yageze mu rugo iyihindutse bituma ntago mpakana ko abagabo bagirira ari kandi kwa bagirira ari ntago bivuga ko bagomba kujya uko yatekereje ntabantu ntago ari nk'ihene ntabwo ari nk'inka cyangwa ntabwo ari nk'isazi burya no mu matungo ari amatungo kugira ngo bajya kubangurira ngo bavuga ngo itungure niri ryarinze cyangwa iki abantu rero ntago bameze nk'amasazi isazi ubanza rizo zitagira igihe zibikoreraho ziboneye nta kibazo ntago abantu ari nk'amasazi umugabo arabitekereza nk'uko mako yabivuze agashiriramo niko imana yamuhaye ako kantu ka roto niko kwifata ntabwo rero umuntu ashaka kuba afite urugo yubatse afite umugore yakunze bakabyarana abana avuge ngo kubera ko abonye agakobwa k'imyaka 18 hariya agenda akirukankira impamvu uwo mugabo ajya kwirukankira ku gakobwa ni iyihe izo ngizo nizo tugomba gushakisha izo mpamvu zatuma abagabo bajya ntabwo mvuga ngo umugabo ace inyuma umugore we umugore abyemere impamvu ari buze kuguca inyuma ni iyihe yishakishe wowe mugore we shakisha iyo mpamvu ari buze kuguca inyuma nibiramuka bibaye bikagera ku rwego rwo kugira ngo musenye ubanze wishyire wibaze impamvu yatumye uwo mugabo wawe agenda naho irari ryo bararigira ntabwo nabihakana ariko ntabwo abagabo basenya ingo kubera utwo twana tw'udukobwa keretse umuntu aba bantu bashurashura babyita gushurashura baba bafite utwo tugeso bagendamo ubwo n'umugore akamenya uko abyitwaramo abana n'uwo mugabo ushurashura ntabwo bo ntago nabyemera ntago abana bakobwa basenye ingo kubera ko ari abagabo babagiyemo abo bakobwa iryo rari abagabo baba bagize abakobwa nabo baba basedubije bagiye gushaka ayo mafaranga nyine umugabo aragenda ariko akongera akagaruka baravuga ngo ntawanganya abana ngo yayiruhere umugabo aragenda akongera akagaruka ku mugore we mu busezerano ntabwo ashobora guta urugo rwe kuko urugo bwana bw'ubukobwa iyo habayeho kugira ngo urugo arute ahanini umugore agomba kwibaza impamvu ntabwo
So urahamya madame Brigitte urahamya ko umugabo agomba kujya hanze agakora ibyo yakoze ariko akagaruka mu rugo rugakomeza rukaburuka. Madame Mwemanyi ntabwo navuze ko umugabo agomba kujya hanze. Ariko navuze ko umugabo ntashaka kujya gutura ngo bivuga ari. Oya, ubivugira ibyo atavuze. Ntabwo wivugira ibyo ntavuze. Utwo twana tw'udukobwa nta umugabo uhamye, umugabo utekereza, umugabo uzubwenge, ufite umugore bashakanye bakundanye, ntabwo umwana w'imyaka 18, 12, 10 ntabwo ashaka kugutesha intuza. Keretse abagabo babarwaye, babanyangeze. Abagabo bafite ukuntu bashaka kwifata. Noneho rero noneho uko navuze ko kuvuga iki kibazo ngo kiharire ku bagabo gusa utavuze abagore nabyo. Ntabwo ngiye bishobokera. Ndagira mbabwire ko n'abagore bakeka abagabo kandi abagabo nta hantu bagiye. Uno fiska kuvuga ku mugabo ngo hari ikintu abantu bakunze kuvuga ngo abagabo bajya mu kabari ngo nabasambanye. Ntabwo ari byo ngiye ntabwo ariko mbibona. Abagabo bajya mu kabari hari mboneri yabivuze ko hari ugihe umuntu ajya mu kabari akagatinda ari kuvuga ati noneho biragenda bite iyo ngira Imana nkasanga n'amahane ye nkasanga yaryamye yasinziriye. Abagabo bagatinda mu kabari kubera iyo mpamvu. Ujya mu kabari ukinjiramo Samoya saa 12 hagati ya saa 12 na saa 2 abagabo bose babishimye bafite umunezero amasaha yo gutaha yaba yegereje ugasanga abagabo bose barigunze umunegezi kuvuga ati tuba turi kwibaza aho turataha rero abagore nabo bagomba korohera abagabo bagomba kuborohera niba umugabo atashya akaza umwuka inabi ibyo ngibyo ni ikibazo azajya gushaka aho agenda bakamusekera rero ntabwo ari ubushurashuzi ubwo kujya mu bana uko kujya mu nzoga tuzibaza impamvu abagabo bajya mu nzoga noneho hari n'abagabo baba basanzwe banywa bamenyereye kujya mu nzoga bagataha batinze yego responsabilite z'umugore n'umugabo ziba zitandukanye akenshi uturimo abagore bakora mu rugo n'imirimo abagabo bakora n'imirimo itandukanye hari abagore binubira ko abagabo bicara mu ngo zabo niba mutabizi noneho umugabo yakwicara mu rugo kabiri gatatu ugasanga avuga ngo si uyu munsi nari kutasohotse byagenze bite rero abagore natwe ntabwo turi abantu boroshye ntabwo abagabo hari igihe babura uko ugasanga nk'uyu mugabo yicaye mu rugo abona udukosa twose dushoboka ariko ntabwo aba ashobora no kudukosora umugabo rero agahitamo gutaha bwije aho atabona abana bakora ibi aho atabona umugore akora ibi agasanga agomba yifuza kuba yagira mu rugo agasanga ibintu byatunganye ariko bitabuza ko abafite izindi nshingano nazo umugabo agomba kuzuza mu rugo baba barabyumvikanye iyo bazi ukuntu buzuzanya ibyo ngibyo ntawabijyamo ntabwo njyewe ntabwo abana b'abakobwa bakiri bato ntabwo aribo bashaka kubimva rusange kugira ngo ingo zisenyuke murakoze ikiganiro kiri interesa abantu benshi barashaka kugira ibintu bavuga ndabona no muri komantire abantu bakomeje kwandika hari akabazo wenda nibaza kajyanye n'ibyo madamu Brigitte avuze nkaba nakabaza wenda mako ubwo tukimufite hari ikintu nibaza eske umugore cyangwa se umugore niwe ugomba kugira uruhare kugira ngo umugabo atagenda umugabo we ni uruhe ruhare rwe kugira ngo urugo rukomere kuki umugore ari we ugomba gufata izo nshingano zo kugira ngo umugabo atagenda bwana makumu ubona umugabo we uruhare rwe ni uruhe kugira ngo urugo rukomere cyangwa kugira ngo atagenda agashidukira muri iryo rari rye yewe ndabishimangira rwose urupfu rw'umugabo ni urugo rubi ndavuga umugore no kuramba k'umugabo ni umugore mwiza ntabwo ari wa wundi w'ihoho ndavuga wa mugore wamaze kwiga umugabo akamenya icyo umugabo ashaka n'icyo yanga akabazi kumubwiza ukuri akabazi no kumugira inama gupfa vuba by'umugabo ni urugo rubi no ku mugore ni uku kandi nanone ariko turi kuvuga ku bagabo ni ukuri umugore niwe ugira uruhare 90% kugira ngo umugabo agende cyangwa se umugabo akaba yaribeshye ku mugore kubera ko amubonye mu muhanda akabona ubwo bwiza nyaburanga agasanga siko biri umugore nabwo akaba yaharenganira ariko akenshi abantu bamaranye imyaka 2, 3, 4, 5 iyo ubonye uwa gatandatu byanze burya umugore aba yabigizemo uruhare ndashimangira neza ko umugore iyo akiza kumenya ngo umugabo aremye gute ateye gute ese
nzi neza ko umugabo aremye mukumva utujambo twiza mu matwi icyubahiro no kubana muhase biriya bintu imana yamaye ngo nzabimuhe umugore wamaze kumenya izo puwe ni ahandi bavanga umugore yaramuruzi bakabati ariko kiriya kigura gikundira iki ticyaramuruzi uwo abandi ararengana yamuhase iby'imana yamubwiye ngo umugabo akeneye ibi bintu uko ari bitatu iga umugabo wawe muhereza icyubahiro umuhate n'urwo rukundo ntari gushaka kuvuga hano hari abagore aho batazi ibyo bintu ahubwo wanamubwira atese bite ikambere ati ah atari ko we buri munsi atese we ntucoka oh mako nagera ari ahigera akamubwira ati bite ko wakererewe ntuzashwire uko niko kuri nta bindi bintu biduca ku ruhande ngo makongo agikunda gace ngo makongo ngo Bonheur aritonda no hari ibintu Bonheur yubakiyeho Bonheur akeneye umugore umumenya ngo kuva nabana na Bonheur nuku twaseka guku hari n'iye twashwana gatura abafiance agira amafuti ye ariko ibi bintu nzi neza ko nibyo bimugize Bonheur akunda igitsina kurungano runganuko ese ndakora iyo myitozo kwa ngo mbishobore ko Bonheur akabije niba unaniwe njya gushaka umufasha abe hafi yawe kuko nta bindi bintu bintu hari abagabo bameze nk'ibimasa hakaba n'umugabo uzinuka hakaba n'umugabo wiruka agahunga umugore akaba ati ati reka dati ndumva uri kunyivuna jya uri ku biri bibaho icyo niyo ikibazo gikomereye ariko abantu biganye bakumvikana bakubahana urwo rugo ruraramba nta nzaratsi nta burozi nta bibiliya nta korowani ntacyo murakoze rero abagore babifitemo uruhare ijana ku ijana nibikebuke barakubwira umugabo nkubwira umuntu washumitse umugozi kubyo atagenda hari igihe abagabo tuzi nuko ukamara umwaka imyaka ibiri utarabaza ukavuga ati nta yundi nshaka uriya yanesheje umutwe niwe niziritseho byose niwe nabihaye inzu narayimuhaye imodoka narimuhaye none anesheje umutwe ugahita wanga abagore bose sawa rero murakoze ntimwanga abagore bose turacyakeneye kurongora buri mugabo wese w'umunyarwanda nashaka babiri batatu batatu bapfakazi ni benshi abagabo barabamaze ahubwo tumenye ngo abagabo bacu turafata gute murakoze murakoze mako aragira ati ni responsabilite z'umugore ko umugabo aguma mu rugo cyangwa se urugo rugenda neza ariko ngiyewe ntabwo nemera ko ari responsabilite z'abantu bombi hari undi muntu wenda muri chat mpfa muri chat muri iki kiganiro watubwira mu by'ukuri responsabilite z'umugabo kugira ngo ibyo bibazo byo kumusenyera urugo abyirinde nize responsabilite z'umugabo iz'umugore wenda twavuga ko ibyo mako avuze wenda ariko bimeze ariko no kubagaho turere ku ruhare rwabo nize responsabilite z'abagabo kugira ngo ingo zabo zikomere cyane cyane dufatiye kuri biriya bibazo byanye no guca inyuma abagore babo ndabona Monsieur Bonheur na Monsieur Gaston bashyize hejuru ndareka kamere kuri Monsieur Gaston Monsieur Gaston mubona responsabilite z'umugabo ari izihe bo murakoze madame Janvier nge ntekereza ko responsabilite z'umugabo nuko yamenya ko agomba gutandukanya umuntu ntago ari kimwe n'inyamaswa nge ntekereza ko tuvugisha ukuri kubona umukobwa mwiza ukavuga uti wende ukamwifuza bibaho ariko aho dutanuye n'inyamaswa no kugomba kumenya uti mfite urugo ibyo ni ibintu bigomba kukuza mu ipuka namenya uti niba mfite urugo mfite umuntu tubana aranyubaha niba umuntu mubana akubaha ntabwo mbona impamvu nawe utagombye kumwubaha ibyo izo besoin niba uri muzima ntizikurenge ikibazo kibi iyo nyine ibyo byifuzo byawe bikuganjije ngiye numvuga nti uburereho umuntu aba yarabonye akiri muto noneho ukongeraho niyo ushaka kuba niba warashatse umudamu koko umushakiye uko ameze fizikoma cyangwa se waramukundiye umutima we icyo ni ikintu nge mbona igikomeye mu buzima kuko uko yaba ameze kose niba warashatse umudamu umukundiye umutima we uko yaba ameze kose n'ibintu wahura nabyo byose ntibyatuma utajya umutekereza mbere y'uko utekereza abandi niyo uko baba bameze kose gusa ikibazo nuko kibaho nyine hari ibintu burya mako yabivuze ibintu by'agasuzuguro hari igihe uwo mudamu ashobora kugusuzugura cyangwa se akanagusuzuguza n'abantu biwabo ku buryo ya certain moment iyo bibaye kenshi bituma unitekerereza abandi hubwo ku buryo nawe
bigera igihe ukamwibagirwaho none waba responsibility y'umudamu kuko icyo gihe yakubashe akakubahisha n'abantu b'iwabo ndasobanura impamvu uri kuvuga n'abantu b'iwabo icyo gihe uwo muntu nawe uramwuba uko ntabwo ntekereza ko ukunze umuntu ukurikije umutima we uko byagenda kose hari ikindi wamurenzaho ibyo nkabona ari ikintu abantu wenda babagabo tudakunze kwitaho impamvu mvuga rero ku abantu b'iwabo nuko kera mu ndiyo ndi kuvuga kera ndavuga tukiri mu Rwanda hari abantu barongoraga byabayeho kenshi barongoraga abadamu kubera bavugaga bati n'indongora muri ya famiye nzagira umwanya uyu cyangwa se nzagira ubukire ubunubu nge ntekereza ko ibyo bintu babibonaga nk'urukundo ariko nta rukundo rwabagaruriho ingo nyinshi rero muri izo navuga nka 80% zarasenyutse urwo rukundo ntirwabagaho iyo ariko twe twabibonaga nkaho ari ibintu by'urukundo ikindi kintu rero nuko mako yabivuze aragenda nuko wa mugani hari ikintu kiduhuza niba munavuze nti bujya twese turi tumeze nk'utunyamaswa wenda navanga ngo developpe nuko iyo ubanye n'umuntu hari zo bezwe nyine naturel zigomba kubaho iyo zibuze zishobora kubura umunsi umwe iminsi ibiri ariko iyo bizibuze bikamara ukwezi bitangira guteza utubazo niyo bimaze nka meza abiri cyangwa atatu icyo gihe ntabwo wavuga ngo umugabo yagiye hanze epite ukunze no kuvuga ngo abagabo bajya hanze ngo sirito nkaho ubu ngubu wenda abenshi tutari kubivugira mu gihugu ngo umugabo yagiye hanze ngo uriya mugabo ngo akunda kujya hanze ariko n'abagore bajya hanze ibyo ngibyo ni ibintu tugomba kumenya kandi tukanavuga nabo bajya hanze ariko ntabwo ngenze abagabo babiri ntabwo ari benshi ntabwo barenze babiri abadamu bazi neza ko abadamu babo bagiye hanze bakabatrompa ariko baracyari hamwe hari n'abandi bagore bavuga bati umugabo wanjye icyo nshaka nuko ajya ataha mu rugo ibindi ntimujye mubimbwira ntimukajye muntesha umutwe izo ngo ziracyariho ibyo rero ntekereza ko kwihanganirana ni ngombwa epi mukanavugana ikintu mushaka kugeraho iyo iki kintu mu kiganiro mukavuga muti dushaka kugera aha intego yacu ni iyi n'iyi ibyo bintu sa marche umugabo yajya hanze atajya hanze ntekereza ko twe kuvuga ngo umugabo ngo ajya hanze ni kimwe na bimwe mwavuze ngo nk'umudamu abantu bakunze kuvuga ngo ahangure uriya mukobwa ngo ni indaya umukobwa se agenda ajya kuryama wenyine ntajyana n'abagabo kuko abagabo se batavuga ngo ni indaya me ngasanga mu muco wacu wa kinyarwanda hari ibintu nyine dukunda kwibandaho ariko marerizoma tugomba kureka ntitubifate nk'ahari agasuzuguro cyangwa kubona ko tutakiri abagabo me ibyo bintu tukabyirenzaho kugira ngo turebe wenda ko sosiyete twagira aho tugera n'aho twigeza nuko murakoze sinzi niba nta kindi nakongera naha abandi ijambo murakoze murakoze cyane amasaha yagiye amasaha yari yateganyije iki kiganiro ari kurangira turagana ku musozo ariko hagati aho twageze n'undi mushyitsi nagira ngo adusuhuze Monsieur James mwasuhuza abadukurikiye ariko turagana no ku musozo namara kudusuhuza ubwo duhita dusoza Monsieur James mwadusuhuza tubahaye ikaze murakoze Janvier nibyo koko ni ukubasuhuza kuko ninjiye nakerewe nababaye kuko ikiganiro cya kiryoshye mukomere turi kumwe nakurikiye intervention zose zagiye ziba kuko narindwi mu muhanda mu modoka ariko ubwo nibikunda wenda ndibuze kugira akanya ko kwintervona mu kurangiza muri conclusion ariko nabonye ikiganiro cyagenze neza kandi ndumva ibintu byo kuvuga ni byinshi ariko mu kudefinisa igice njyewe ndiho ni uko nemera ko iki kiganiro tutagikora tutavuze ku myitwarire y'abagore ni uko mbyumva nuko mbitekereza umuntu arebye asanga kamemu abagore batabwa n'abagabo babo akenshi hari impamvu nyinshi zishobora kuba zibaturutseho ni uko njye mbyumva murakoze rero turagana ku musozo ndagira ngo abantu benshi bagiye babigaruka bavuga bati iki kiganiro ni cyiza ariko kuganira ku mugabo ku ruhande rw'umugabo tutarebye ku ruhande rw'abagore wenda biragoye nge nasaba ko abatumirwa bacu mwemeye ko ubutaha twazagirana ikiganiro kireba kireba impande zombi
nkuko twagize ubwashize ikiganiro kireba ku mugabo tukagira kireba pardon kireba ku mugore uyu munsi tukagira kireba ku mugabo noneho twazagira ikiganiro kireba kuri bombi kugira ngo noneho n'ikiganiro nibyo tutashoboye kuvuga uyu munsi tuzabicungure mu kiganiro cy'ubutaha kubera ko amasaha yagiye hari ibintu byinshi hari abantu benshi bifuza gutanga ibitekerezo ariko hari izindi gahunda zikurikiyeho kuri iyi shene nagira ngo rero dufate umwanya dusezere buri muntu wese yafata wenda amasegonda make cyane agasezera muri conclusion umuntu wenda yavuga icyo yakuye muri debat icyo yumvishe cyangwa se ingamba inama yagira yatanga rero mbasabe mwihangane rwose buri muntu ntarenza amasegonda 30 kugira ngo turangize reka duhere kuri bwana mako harakurikiraho madame Brigitte harakurikiraho monsieur Bonnet harakurikiraho madame Marie Aimée madame Wemayire monsieur James noneho nyuma monsieur Gaston abari buza guheruka monsieur mako umwanya nuwanyu sawa reka nkubite mbanguranya wa mugore udashaka umugaba guharika niki uri gukora kugira ngo ataguharika si ukubivuga gusa gerageza urebe impamvu niba waraje gushaka ngo nge nta mugabo uzambarika kora nizo mpamvu zatuma umugabo ataguharika ndumva ntagiye kure navuze ko abagabo bakunda igitsina kandi niko biri ariko burya kuguma hamwe ubiterwa n'uwo muri kumwe murakoze murakoze madame Brigitte murakoze madame Jean Pierre ntago ntandukanye cyane na mako uruhare rwo kugira ngo urugo rushinge n'umugore ntabwo umugabo aturugo kubera ko yabonye akana gatoya iyo umugabo afashwe neza mu rugo abagabo banga agasuzuguro nibyo kandi n'umugabo yagaragaje umugore w'urukundo ntakituma batabana abo bana bato ntabwo babatanya iryo rari abagore bandi bajya kurishakisha bakajya gushakisha n'abagabo bafite irari nutugira ikiganiro kirambuye wenda nzabona nzashobora kubaha ingero nta kindi nabivugaho murakoze monsieur Bonnet amasegonda 30 tukarangiza ya murakoze cyane icyo nababwira nuko mu kinyarwanda bavuga ngo kayice iva mu kanwa ka nyirayo nkababwira rero nti abantu badukurikiye nuko niba hari umuntu woroshye ubaho ushoboka kumara manipire n'umugabo nta mugabo n'umwe mubi ubaho ibyo ari byo byose uko yabameze kose umugore ushatse kumutwara neza amujyana yashaka ubwo rero umunsi mudamu tubayirije inshingano zawe umugabo ntabwo ari ihene uzazirika ku ruzitiro azagenda kandi nta kundi byagenda ntukazirwe wikoreye amaboko ahubwo uzavuga uti ni passport namaye kugira ngo yagendereho niwe uzaba wabishatse murakoze madame Marie Aimée ijambo ni ryanyu amasegonda 30 maximum murakoze gye icyo nchakubwa n'ukurugo rw'abantu babiri donc nibutse abantu badukurikiye ko twari mu mwitozo wa debat n'ukuvuga ko abantu impande ebyiri ziba zifite ibitekerezo bitandukanye kandi twari duhagarariye revision ziri muri societe donc nyine navuga ko urugo n'urw'abantu babiri niba umugabo akunda icyubahiro nibyo koko nibyo bintu umugore nawe akunda urukundo umugore akeneye urukundo bonera ahora muri biri aravuga ngo bagore mugandukira abagabo ngo namwe abagabo mukunda abagore banyu nkuko Kristo yakunze itorero ndashaka kubwira abagabo ko umugore wamukunze ukamuha urukundo ntacyo wamuburana murakoze madame Wemayire mwasoza kutubwira uko murakoze nanjye ntago njya kure ya Marie Aimée ntago urugo ari rw'umugore ntago umugore ari ugomba gukora byose kugira ngo urugo rukomeze rubeho urugo ruzabaho kuko bombi bashaka kurubamo ntabwo ari ukuvuga ngo inshingano zo kugira ngo umugabo agume mu rugo ngo ni umugore use icyo ni ikiziriko se ntabwo ari ikiziriko agomba kumushyiramo ngo azamwubaha ngo ibyo byose bigomba kuritaninga back bigomba kugaruka ku mugore nawe ntabwo ari imbata muri urwo rugo murakoze bwana James dufite igihe gito cyane umuntu kutwihanganira wenda intervention yanyu irambuye mwazayibikira ubutaha ariko buno mwafite amasegonda make cyane mukatubwira icyo mutekereza umwanya nuwanyu ntabwo ndihuta cyane njyewe ntabwo nemera ko ubu aho turi umugore n'umugabo bangana numva ari Brigitte wabivuzeho nitugira amahirwe mu myaka 50% iri imbere bizaba biri ku iyo niva ariko ntabwo ari aho turi
nge numva umugore agomba gukora efforu agomba gukora efforu kugira ngo amenye ibyo umugabo we akunda akore uko ashoboye kugira ngo umugabo we nyene atajya mw'ibyo bintu byo kujya mu mahaba ibyo rero bigaturuka he kuko hari none se uri umugore umugabo wawe agiye kabiri gatatu kane gatanu atashye saa munani za nijoro ntuzi aho yagiye uwo mugore aba arimo yahe umugabo ajya mu kabari atari kumwe n'umugabo we kubera iki umugabo ajya mu ibyo bintu abagore mubicikeho umugabo wawe mugomba kuba muri kumwe mwaba mutari kumwe ukabuza ahari n'ibyo arimo akora njye nuko mbyumva murakoze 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 reka tujye kwa Gaston noneho turangize ikiganiro Gaston umwanya ni uwanyu amasegonda 30 maximum murakoze ngiye hari abantu bumvikana na bariko debani kirima imaze tuzakomeza tubiganire ngiye ntekereza ko ikintu cy'ambere abantu babana iyo tubaza nk'utwo dutangiye kubaho nuko reba ahantu bashaka kugera bakavuga bati dore objective yacu intego zacu nizi noneho ibyo byo kuvuga ngo umuntu agiye hanze nta mugabo nkuko benshi babivuze nta mugabo ujya hanze iwe amerewe neza kimwe nuko umugabo ntabwo ntekereza ko umugabo yubashe umugore yamufata ndavuga muri rusange yamufata nabi en general ntabantu bo hanze baje kubigiramo urundi ruhare cyane cyane kuri kote y'umugore kimwe nuko kuri kote y'umugabo bishobora kuba hariko c'est rare ngatekereza ko rero ikintu abantu iyo ari muri couple ikintu bagombye kuganiraho no kuvuga bati dore ahantu dushaka kugera objectif yacu ni iyi none iyo objectif yaba yumvikanye bagahora bayibutsanya ntekereza ko byose bijya mu buryo naho kuvuga ngo tuzategereza imyaka 50 ntekereza ko nta myaka 50 tugomba gutegereza foranu kumvikana kuba ku rugo n'ubu ngubu sintekereza ko ubwo ari ugutegereza ngo bazavuka bazakora ibyo tutari gukora nuko murakoze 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 batumirwa bacu ndabashimiye uyu mwanya mwahaye televiziyo isi n'ijuru wo kugira ngo tuganire muri iki kiganiro kijyanye n'ibibazo biba mu ngo ubwo rero ntabatindiye tugiye gusoza ariko hari amatangazo abiri nifuza guha abakurikiye isi n'ijuru itangazo rya mbere nitangazo rimwe urebye nubwo anyagiza abiri itangazo rimwe nukubwira abantu yuko samedi detente yari iteganyijwe ejo itakibaye aho kizaba nyuma y'iminsi mikuru donc kubera ibibazo by'iminsi mikuru hagiye kubaho konje samedi detente izongera kuba nyuma y'iminsi mikuru ubwo abayikurikira kandi bayikurikirana ubwo rendez-vous ni nyuma y'iminsi mikuru sawa rero ndabashimiye ku bw'aka kanya abadukurikiye n'abakunzi bacu abatanze ibitekerezo byabo muri chati kandi nkabararikira mu kiganiro cy'ubutaha kugira ngo tuzakomeze tuganire twungurane ibitekerezo inama zanyu tuzihurije hamwe zatwubakira sosiyete kugira ngo tuzagire sosiyete itunganye ubwo rero ndabashimiye mugire ibihe byiza mugire weekend nziza naho ubutaha mubane n'amahoro ya Nyagasani bye bye.